avugama horo wahishimi hori nyuma uti bitengo nuburo nijoro bagakora mahano awona bahusa bahururanye karamo n'ibitabo awona basinya bagaseka bagahoberana nibategereza gutaha baratumarukambikana mazabana bakahagwa ababyeyi bakarira nyamara abana baratabaza barasaba ibitotsi ababyeyi baratakamba barasaba amahoro bati ama gurirwa nanje Emerance Kayijuka mfatanyije na Ashire Kamana turi kuwa 28 Kanama umwaka w'ibihumbi 2021 ese abo turi kumwe mwaba mwumva neza Ashire uranyumva yego Emerance ndakumva neza cyane 5-5 cyane kandi ndagusuhuje Ashire ndaje ndagusuhuza ndasuhuza n'abanyarwanda bose abazumva iki kiganiro by'umwihariko abakunzi ba Radio Iteme urakoze bakunzi bacu rero nk'uko bamwe muri mwe mwabyumvise mu itangazo twatanze tubararikira kwitabira iki kiganiro kuko ni ikiganiro kidasanzwe uyu munsi murahishyuye mutegute
uyu munsi naje niyambuye ingofero ya Emerance Kayijuka naje nitwa Emake akaba ariyo mpamvu ntari buyobore iki kiganiro abakunzi ba Madame Ariane Mukunde nte kandi nziko muri benshi cyane nimwegere radio zanyu tugiye gutarama kuko uyu munsi Ariane Mukunde nte mukunda cyane niwe ugiye kuyobora tuganire y'uyu munsi ndabona hari abatangiye kunyoherereza za mesaje bambaza impamvu ndimo ntinda mu makona ngo njyewe bamaze kundambirwa ngo nime mikro Ariane mbasabye rwose kunyihanganira iminota mike gusa kugira ngo jye nashire twinjize abatumirwa bacu mu kiganiro tukivuga kuri Ashire reka muhe mikro nawe abasuhuze agire n'icyo avuga gito ku kiganiro cy'uyu munsi namusaba ko nk'uko bisanzwe narangiza aduhere ikaze abatumirwa bacu muri studio mbere ko ansubiza mikro Ashire uranyumva nanone uracyanyumva ndacyakumva Emerance kandi ndagushimira cyane kuba wongeye kuboneka wari warabuze uri tuganire ariko wongeye kuboneka ndagushimira cyane hanyuma ntatinze uyu munsi nk'uko abantu babibonye kuri flyer twakoze babonye yuko dushaka kuganira ku bintu bijyanye n'ikibazo cy'amoko mu Rwanda ariko by'umwihariko kubiganira ku bintu bijyanye n'abana cyangwa se n'abantu usanga bavanze njye ndaza kuvuga ibyo ntekereza ku bwoko mu Rwanda kuko abantu ntago banabwumvikanaho kimwe ariko niyo ngingo tuza kuganiraho uyu munsi kandi ibisigaye sindi burenze ibingi bisigaye Ariane araza kubitubwira akaba ariyo mpamvu ngiye guhita nakira abatumirwa bacu ndetse na Ariane uza kuyobora ikiganiro ariko reka mpere kuri Madame Prudentienne Prudentienne wa unyumva ni unyumva wasuhuza wadukurikiye murakoze cyane ndabasuhuje mwebwe turi kuba mu kiganiro mwese anatuza n'abatwumva kandi ndabashimira cyane ko mwantumiye muri iki kiganiro nasije mwateguye rwose ni nziza cyane ndizera ko tugira ikiganiro cyiza kandi ko abatwumva baza gukuramo inyigisho nziza murakoze urakoze cyane Prudentienne nawe kuba witabiriye ubutumire bwa radio iteme cyane cyane muri tuganire turakwishimiye cyane ubwo turaza kugira ikiganiro cyiza ntatinze reka noneho mbaze undi muntu nawe twatumiye Alfred Antoine niba utwumva wasuhuza abadukurikiye ndabumva gatanu kuri gatanu mwe muranyumva turakumva neza cyane Alfred yego murakoze ndabashimiye mbanje kubashimira mwebwe mwateguye ikiganiro n'ubutumire mwatugejejeho nsuhuje abadukurikiye nsuhuje abazadukurikira mu minsi iri imbere nsuhuje abo duhuriye mu kiganiro abo twari dusanzwe tuziranye ku iteme radiyo n'abatavuga bahasanzwe ariko nabo dusanzwe tuziranye nsuhuje na Madame Prudentienne tutari tuziranye ariko duhuye ubu ngubu tukamenyanira mu kiganiro ndabasuhuje mwese ubwo ndizera ko tuza kugira ikiganiro cyiza murakoze nibagiye kwivuga nitwa Alfred Antoine uzabakiriho yego uhawe ikaze cyane kimwe n'uko na Prudentienne nawe twamuhaye ikaze hanyuma ubwo rero ntatinze umutumirwa ariko se turamwita umutumirwa turamwita umusangwa si ubwa mbere aje kuri radiyo iteme twagiye dukorana ibiganiro bimwe bitandukanye ariko uyu munsi aje nk'umuntu uje kuyobora iki kiganiro ugaragaza no kubabwira impamvu ariko reka numve niba Ariane Mukunde ne atwumva niba twumva yasuhuza abadukurikiye nyuma agasubiza ijambo Emerance Ariane uratwumva uri urakoze Ashire ndabumva neza uranyumva nawe turakumva neza cyane gatanu kuri gatanu murakoze ndashimira radio iteme yantumiye kuza kuyobora iki kiganiro
ntabwo nubwo bwa mbere ngiye kuyobora ikiganiro kuri radio ari jyewe ukiyoboye atari ukuvuga ngo n'ibibazo bampaye ngo mbabaze musubize nibwo bwa mbere ni ukuvuga ko nizere ko nza kubikora nk'uko mubyifuza impamvu nabemeye kuko ntabwo ari kenshi nemera nko kuyobora ibiganiro ntabifitemo experience ni ukubera ko iyi ngingo tuza kuvugaho ni ingingo igiye impangayikishije cyane kubera ko iyo urebye ibintu byabaye mu gihugu cyacu jenoside yakorewe abatutsi n'ubundi bwicanyi butishwe jenoside bwagiye buva ku byerekeye abantu bapfa amoko cyane cyane doko jenoside ni ukuvuga abantu ko bishwe kubera ubwoko bwabo byose murabizi ko ni ibintu byatangiye kuva kera igihugu cyacu kiri muri ibi bintu by'amoko ku buryo nageze aho ndavuga nti iki kibazo nimba twebwe tutagifashe ngo tukirebe ngo tukiganireho tukivuge turebe impamvu abana bacu nabo bazakigira nabo bazabyara bazakigira kuko kimaze imyaka irenga 60 ni ukuvuga ko kuri jyewe abantu bose ababyeyi bacu bagiye babaho ba mbere bose baratsinzwe kuko bagiye babiha abana babo ni ukuvuga ko hari impamvu ariyo mpamvu ni ikibazo imazemo igihe n'abantu bajya bibaza bati bambaza bati uvugira iki ukora iki hari ufitemo inyungu yihe nta yindi ni uko nimba abanyarwanda twarazize amoko ni ukuvuga ko dufite ikibazo ni cyacu kitureba twese niyo mpamvu abantu bose bantumiye kuri iyi sije nkita nsubiza kuko bavuga nifite ibintu byinshi byo kuvuga ndashaka no kumva n'ukuntu abandi icyo babivugaho ariyo mpamvu nemeye ko kuza muri iki kiganiro kugira ngo nkiyobore nkaba ngiye no kwivuga none ubwo wari umbajije impamvu naje hano ubundi nitwa Clarisse Kayisire Mukundente ariko hari n'abanzi kuri Ariane ubwo ni ukuvuga ko muranyita amazina mushaka hanyuma nkaba nsuhuje abantu bose bumva radiyo iteme bumva iki kiganiro abakunzi bayo ari abacyumva ubu n'abazacyumva ikindi gihe kandi tukaba tubasaba kuza kuduha komantari ntagiye mugira ubwoba ibyo mutekerezaho byose muvuge abantu bose uko bari hano ni abantu bavugisha ukuri turabivuga uko biri nta tabu mbabariye n'inzajya mvanga nta tabu turavuga ukuntu ibintu uko biri nizeye ko iza kwemera uku kuri ko abantu bari buvugisha ukuri kuko ibintu byose byapfuye iwacu kubera ko dutinya kuvuga ibintu uko biri ndagushimiye rero Ashire ubwo ndasubiza ijambo Emerance murakoze urakoze cyane Ariana na Ashire ndetse ndasuhuza cyane n'abatumirwa bacu madame Sebastienne Stewart ndagusuhuje cyane nizere ko izina ryawe ndivuze neza n'ubwa mbere n'ubwa mbere witabiriye nako n'ubwa mbere tugutumiye kuri tuganire ntabwo wigeze uzuyaza wahise wemera kuza kutuganirira ndagushuje cyane kandi ndagushimiye Alfred Antoine uzaba akiriho si ubwa mbere tuganiriye n'ubwa kabiri nkaba ngushimiye ko wongeye kwitabira ubutumire bwacu kandi bukaba nizera ko bitari n'ubwa nyuma madame Ariane Mukundente nkaba ngushimira cyane ko waje ukaba utaje kutuganiriza gusa ahubwo wemeye no kutuyoborera iki kiganiro kuko nifuzaga nanjye kuparticipa mvuga kuri iyi ngingo ubwo urumva iyo nza kukiyobora ntabwo nari kubona uko nkivugaho nisanzuye uyu munsi nk'uko mwashoboye kubisoma turaganira ku ngingo ivuga ngo bashyingiranywe badahuje amoko abana bavuka ku moko yombi aba bose biyumva kandi bafashwe bate mu muryango nyarwanda uyu munsi kandi bakunze batuganire nababwiye ko naje nitwa MK abatazi MK ni akazina niyita icyo bita pen name mu gitabo abenshi muri mwe mwumvise ndimo nandika kandi kiri hafi cyane no gusohoka igitabo nise ukuri kubabaje k'ukuri inkuru y'umucikacumu wa jenoside yakorewe abatutsi iyo iwanyu habaye nk'iw'abandi n'iy'ishyanga habaye kure cyane
abumva icyongereza kuko nicyo nanditsemo igitabo cyanjye gifite umutwe uvuga ngo The Terrible Truth About the Truth, A Story of a Rwandan Genocide Survivor, When Home Doesn't Feel Like Home and When Abroad Feels Far From Home. Ntabwo uyu munsi tuje kuganira ku gitabo cyanjye kivuzeho kuko muri icyo gitabo hari igikanise kuba hagati nk'ururimi mu cyongereza nowhere to belong. Ibyo nanditse muri iki gika bihuye cyane n'ibyo tuganiraho uyu munsi, bikaba bitumye nshaka kubasomera muri make ibintu nanditse muri iki gika muri iki gitabo. Navuze ku buzima nabayeho jenoside ikimara kurangira nk'umucikacumu wari ufite umugabo w'umuhutu, umugabo nita Mike muri icyo gitabo. Mvuga uburyo jye na Mike twanezerewe kumva ko ubwo jenoside irangiye tukiriho n'ubutegetsi bwa Habyarimana twanengaga buvuyeho, twumvaga ibi biturutse inyuma. Ibi ndakeka ko atari twe twenyine, hari benshi babyibwiye. Nyuma y'imyaka itagera kuri ibiri jenoside irangiye, twaje kugira ibyago dupfusha umwana w'umuhungu utagira uko asa wari imfura yacu. Mu gitabo cyanjye naranditse nti abantu bagiye badusura bagerageza kudufata mu mugongo, nyamara kandi siko bose bari babikuye ku mutima. Ni nk'urugero, ni nk'umugabo witwaga Anicet, umututsi wari warakoreye muramu wanjye Rwigara Asinapoli imyaka myinshi. Anicet yari yarahungiye i Burundi mu gihe nanjye nari narahahungiye. Anicet yari umuntu nakundaga, twaganiraga ku ngingo z'ubuzima zitandukanye, kumva afite ibitekerezo byiza. Igihe cyose twahuraga natahaga numva nezerewe. Iby'amahire jenoside irangiye, Anicet yaratashye abona n'inzu hafi y'aho nari ntuye haruguru ya stade y'i Nyamirambo tuba abaturanyi. Nyamara kandi ubwo umuturanyi wa Anicet yamubwiraga ati ngwino tujyane kwa Mike bapfushije umwana, Anicet yaramubwiye ati ikizanjyana kwa Mike ni kimwe, ni igihe nzumva inkuru nziza ko Mike yapfuye nkajyayo ngiye kumuhamba. Umuturanyi wa Anicet yaratangaye azana kubimbwira, ariko ntibyantangaje cyane kuko nari ntangiye kumenyera bakiri imikibi nka Anicet. Urugero natanga ni nka Paul Muvunyi, inshuti yanjye by'umwihariko. Twavukaga hamwe, dutangiye idini, yewe duhuriye no ku bucuti ababyeyi bacu bari babisanye. Paul Muvunyi ntiyitwaye nabi nka Anicet, we yaraje aradusura, ndetse niba nibuka neza yaje yitwaje n'icyo kunywa, adufata mu mugongo, bigaragara cyane ko ababajwe n'ibyago byatugwiririye. Nyamara kandi ubwo yasubiraga iwe yongoreye umuntu bari kumwe ati ubonye niba hari hapfuye Mike aho gupfa umwana we. Uwitwa Konsore we yambereye imfura, arambwira ati unyemerere nkubaze ikibazo, kandi rwose ntiwibwire ko hari ikihishe inyuma, ndashaka gusobanukirwa nta kindi ushaka. Ibi Konsore yabivugaga koko, ubona ko abikuye ku mutima, ntiyambeshaga. Konsore ati ese wasanze umuhutu? Kubera ko wari umukunze ibyo birashoboka. Reka nongere mbibutse ko uyu munsi tuganira ku ngingo ivuga ngo bakingiranywe badahuza amoko, abana bavuka ku moko yombi, aba bose biyumva kandi bafashwe bate mu muryango nyarwanda. Ubu buhamya MK ari we jyewe nabutanze nk'umututsikazi washyingiranywe n'umuhutu, ariko kuko abana bacu bari bakiri bato kandi twahise duhungira mu gihugu cya Canada, mu gitabo cyanjye ntacyo nanditse cyerekeranye n'ingorane abana bakomoka ku babyeyi babanze bahura nazo, kuko ntazo abana banjye bahuye nazo. Akaba ariyo mpamvu muri iki kiganiro twabatumiriye umwe muri abo bana ngo agire icyo adusangiza ku ngorane nawe yahuye cyangwa ahura nazo. Uwo araza kuba Madame Prudentienne Stewart, nubwo
kandi nabuze ko gusa kungorane naterwaga na bene wacu nk'umututsikazi washatse umuhutu ntibivuga ko Mike we atahuraga n'ingorane ku ruhande rwe ariko burya ngo ribaruwa riraye kuvugira undi biragoye akaba ariyo mpamvu muri iki kiganiro twatumiyemo n'umugabo w'umuhutu washatse umututsikazi ariwe bwana Alfred Antoine uzaba akiriho ngo agire ibyo adusangiza mu byo yahuye nabyo umbabarire cyane Ariane natsinze ariko mikro ubu ndayigusubije ubu ni wowe ugiye kuyobora ikiganiro murakoze urakoze merci ngira ngo byari ngombwa kubera ko ufite byinshi ku mutima ntabwo byoroshye kuba umuntu yayoboraga ikiganiro ubundi akaba ari buze kuba umutumirwa nazita donc kubera akazi ukora ugera ukagira ko umutumirwa ntabwo byoroshye kandi ni je tuvuga uyu munsi nisije kureba cyane wagira ngo ugikorere introduction kugira ngo abantu bumve ukuntu ibintu bikomeye ndagushimiye rero kubera iyo introduction udukoreye ubu noneho twatangira ikiganiro nibutse abantu ko hano ntabwo turi butinye ntagire uwo dukomeretsa babyandika babitubwire ntabwo ari iyo objectif yo kuza gukomeretsa abantu ikindi kandi turavuga ku moko turabizi ko ari amoko agira sensibilite hari abantu benshi ushaka kuvuga ikintu kubera ko ukuntu abyumva akabifata nabi ntabwo tuje gutera amacumu ngo tuze ngo ubu ni bwiza ngo ubu ni bubi kuko mu moko habamo abantu b'amoko yose mu moko habamo abantu beza habamo abicanyi habamo inyangamugayo habamo abanyabyaha habamo abajura habamo mu moko yose habamo abantu batandukanye niyo mpamvu hano nta bwoko turi ntabwo ikiganiro si ku bwoko ikiganiro ni uko abantu baba mu moko abiri ko bagiye babaho muri sosiyete rwandeze iri ifite ibice bibiri abahutu n'abatutsi none ntagiye kure kugira ngo mbabwire uko ikiganiro kiri bugende turaza kuvuga dufite murabizi mu rwanda hari ibice navuga nka bitatu byagiye bibaho hari igice cya mbere 1990 donc cya mbere y'intambara yabaye mu 1990 hakaba ikindi gice cyo hagati u rwanda rwari ruri mu mashyaka menshi 1994 hari aho abanyarwanda ubuzima bw'abanyarwanda benshi bwarahindutse hanyuma hakaza n'ikindi gice cya nyuma 1994 hanyuma jenoside yakorewe abatutsi aho hose niho tugenda ku batumirwa bacu tugenda tubabaza ukuntu babagaho ibibazo bahuraga nabyo kugira ngo kuko buri gice kigiye gitandukanye ntabwo uko abanyarwanda ariko twagiye tumera muri icyo gihe cyose none ntabatsindiye reka ntangire mbabaze ndahera kuri abatumirwa bacu mwabumvise ni batatu ni Emerance nawe ni umutumirwa ni Alfred Antoine na Prudentienne hanyuma jye na Shire tukayobora ikiganiro reka mbere kuri Prudentienne ikibazo mbabaza ubwo ndababaza uko muri batatu ariko ndahera ku muntu umwe tukagenda tubwira uri umwana wavutse ku moko abiri umubyeyi umwe w'umuhutu n'umubyeyi undi w'umututsi urabizi muri iki gihe haba mbere haba n'iki gihe u rwanda rwibona umwana avuka ari umuhutu cyangwa akavuka ari umututsi cyangwa akavuka ari umutwa kubera iki kubera ko ni turi igihugu gihinga kuri sisitemu patriyarika ni ukuvuga ufata ubwoko papa wawe nibyo biguha ubwoko kuba waravukiye ku babyeyi bombi mbere y'1990 wafatwaga gute mu banyarwanda wowe nuko abandi bagufataga wowe wibonaga gute muri ayo moko yombi uvuga uti hari igice kimwe mfite ariko hari ikindi cy'undi mubyeyi noneho naba mu bavandimwe bawe n'abandi bantu byari bimeze gute ese ubwoko wumvaga uvuga uti ni ubufite ariko simwemera wabitubwira ukuntu wumvaga umeze kugira ngo tuze kureba uko byagiye byivuriwa kubera icyo gihe cya mbere ya 1990 kugera nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi urakoze ubwo ndatembe sinzi niba ushaka ko mvuga kuva mbere ya 1990 kugeza
mu gihe cya genocide cyangwa nyuma yaho ariko reka ntangire yenda uvuga ukora uko ubyumva ngo turagenda ababishaka baragenda baninteresa na mu kiganiro kugira ngo wenda bakunganire cyangwa bakubaza ibibazo yes urakoze cyane kandi nongeye kubashimira rwose kuba mwarateguye kuvuga kuri iyi ngingo kuko ni ingingo ifite akamaro cyane abanyarwanda bashoboye gukuramo isomo ubundi njyewe ntaratangira kuvuga ku kibazo cyawe ndagira ngo hari ibintu njya mbona uko amagambo abanyarwanda bavuga n'amoko muri iki gihe iyo mbibona mbona amoko asigaye mu Rwanda atari Hutu na Tutsi gusa ngo ni imvange hari ikintu bazanye hari ubundi bwoko bazanye bwitwa imvange ariko izo mvange nazo uko bazivuga zirahari ubwo muri make yenda nunkundira ndaza kuvuga amoko msigaye mbona ari mu Rwanda ikindi nuko ibi byose twicaye hano tubivuga kubera ko mu by'ukuri njye mbona igihugu cyacu cyagiye kibaho ku buryo havuka twabaye sosiyete y'abantu bakomeretse mu by'ukuri barwaye bafite ibintu bagiye bakomerekeramo noneho tukagira n'abategetsi kuba dutegekwa n'abategetsi nabo bavuka bavutse muri ibyo bikomere nabo bagize ibikomere njye mbona tuzahora turi mu bibazo buri gihe kuko umutegetsi arajyaho nkaho yashaka ikintu kizana yabonye ko ibibazo byagize byavuye mu moko ahubwo arareka amoko akongera akazana agakora ubutegetsi ku buryo ashaka abantu akaba manipulating asiko ava manipulation mu kinyarwanda kugira ngo azane yishyire yereka ko hari ubwoko ariho ari babereyeho kugira ngo nihagira n'ikosa akora avuga ati nihagira unkora ndababereye hariya none abantu bajye bahora bamushyigikiye noneho akazana ni akarema n'ibindi bibazo ku buryo hari abagira abavigitime bagahora batikira bagatakara naguciye mu ijambo nagira ngo utubwire wowe icyo gihe cya mbere ya 90 uko wabibonaga utagiye kuba ku butegetsi ndagira ngo mbanze mvuge kuko uko mbibona uko mbikubwira ntabwo nemera ko byabayeho ari byabaye kubera ko navutse ku Bahutu n'Abatutsi byazanywe n'abategetsi bagenda bagiye gushyira amarangamuntu mu bwoko bagiye gukuririza ngo uri umuhutu uri umuti niho byaturutse niho rero ngiye mbanza gusasira kuko ntabwo nshaka ko umunyarwanda wese utwumva niyumva n'ibyo natangiye kuvuga ngo avuge ngo abahutu n'abatutsi ni uko byagenze ni uko bafashe uriya mwana ni uko byagenze gusa abantu barabogeje ubwonko ku buryo noneho bakurikiza ibyo abategetsi babashyizemo ngiye ntabwo nemera ko umuhutu bafite ibibazo ndabaza ndeze kumbabarira ndaza kubabaza none se abo bantu uvuga uti bogeje ubwonko abantu bakuru ni ibigoryi wabonye nk'ibyo bintu uvuze uti ni abategetsi abo bategetsi ni abantu rimwe babaga baranize bafite amashuri bagize gute bakamanuka bakajya nko ku muntu nawe wize cyangwa hasi abo abantu babuze ubwonko gutyo ni ibicucu ku buryo bababwira ngo anguriya muntu akamwanga ni ibyo bintu kuko ko bijya ku butegetsi nibyo ariko ndagira ngo winjiye no mu kibazo cye urebe iyo sosiyete rwangeze yemera ko abo bantu umuntu bamwoza ubwonko akavuga ngo genda wange uyu nguyu akabyemera bamwoza ubwonko kubera ibikorwa byagiye bikorwa nibyo bagiye bakora ubwabo noneho bigatuma bavuga ngo uriya ngo bakarega umwe ngo uriya niwe wakoze ikibi noneho wa wundi wakoze ikibi ari yenda ari ku butegetsi bakakimanura bakakijyana no mu baturage bagafata abantu bose bakabashyira mu kebo bakavuga ngo ubu bwoko ngo bwakoze ibi ngo ubu bwakoze ibi kandi mu by'ukuri uhara abakoze ibyaha ari nk'abantu batatu baturuka muri ubwo bwoko noneho kubera no kugira ingufu bakagenda bababwira ati mukora ibi nimutabikora namwe turabica no muri jenoside byarabaye hari abantu babwiraga ngo nimugire uwo muhisha turabica so abaturage rero nabo bakabijyamo bakumva ko ari ibyo okay anyway reka ntangire iki none icyo wambajije ikibazo cyawe wambajije yese nk'uko wabivuze njyewe navutse ku mubyeyi papa yari umututsi mama akaba umuhutu kazi
ariko uko nashakaga kubivuga kubera ko nkuko mwabivuze abategetsi bari barashyizeho bya bintu bivuga ko rya tegeko rivuga ko umwana ari umugabo agomba umwana agomba kugira ubwoko bwa se rero nk'umuntu wabyawe na se w'umututsi ntabwo agiye nakuze numva ko ndi umututsi ariko nakuze bambwira ko ndi umututsi cyane abo hanze kuko no mu muryango wanjye ntabwo twicaraga ngo twicare ngo papa tubwire ngo muri abatutsi mama tubwire muri abatutsi hoya ahubwo nabyumvaga hanze naho ngiriye ku ishuri bampagurutsa ngo nguri iki ngo vuga niba uri umututsi ko byari byanditse no mu marangamuntu mu muryango wanjye uko jyewe nafatwaga kubera nyine bya bindi abategetsi bashyizeho bakavuga ko umwana ari umututsi kubera ko yavutse kwa se w'umututsi ku ruhande rw'iwabo wa data nta kibazo nigeze ngira kuko bari bazi ko ndi umwana wabo kandi ndi umututsi nta kibazo cyahabaye ariko noneho ku bandi simvuga yuko bambabarire iyo umuntu avuze ngo muri famiye y'iwabo wa mama cyangwa y'iwabo wa data byagenze gutya ntabwo mvuga ko ari famiye yose niyo mpamvu mvuga ngo icyaha kigomba kuba gatotsi umuntu wagize icyo akora agomba kubibarwaho ntibikabarwe ku muryango wose cyangwa ngo mu gihugu cyose ku moko yayo ariyo yose mu muryango wa data wa mama w'iwabo wa mama bambonaga nk'umututsi kazi ko rero yenda hari nka za komanti nka za komenti hari nk'abantu bakeya bakoraga za komanteri bazi yuko ngo ndi umututsi kazi ndatanga nk'urugero ngewe nababwiye ko muzi ko mvugisha ukuri hari nk'umuryango nk'abantu bo muri umuryango wanjye w'iwa wa mama bari hafi rwose bari very proche ndibuka ndi umwana twigeze kujyayo najyanye na bakuru banjye noneho haza kuza iradiyo iravuga hazaho indirimbo ngo yitwa ngo abapareme hutu turi impirimbane bavuga ukuntu nyine muri iyo ndirimbo bavuga ukuntu abahutu bari baragowe baharuraga imihanda babiraga icyuya nta modoka bagendaga n'amaguru nta modoka bagiraga ibintu byinshi nyine muri iyo ndirimbo muzayishake muzayumve aho hantu twe twagiye kubasura twoherejwe na mama tuzi ko tugiye muri famiye bari butugaburire twishimye twicaye noneho ndibuka ko hari abantu baho ngaho reka ngira ibanga noneho abantu b'abakobwa bari aho b'inkumi nyine barimo bumva iyo ndirimbo baraturika bararira ati abahutu baragowe nimubirebe mani ishobora byose noneho umwe arahaguruka aratwiruka ngo nimuhaguruke mugende ngo mwabwakazimye z'abatutsi ngo mwitwicare imbere ngo abahutu barabona ngo mwicaye hano ngo muri abatutsi icyo ni ikintu ni nk'ikibazo cyanteye turoma ariko ntibyambujije gukomeza gukunda uwo muryango nubwo ako kantu kabaye nabifashe nk'aho ari uwo nguwo wabikoze ariko n'abandi ntibanamubujije bavuga ati wikwirukanka n'abo bana kandi igihe twari abana twatahaga kure bari batetse kugira ngo turye yatubujije no kurya aratwirukankana n'ibibanza igihumba ni igihe igikomere nagize kuri urwo ruhande ariko nanone siko ahantu hose navuga ngo niko byabagendeke hari uwagize egisperiyanse nziza njye kuri urwo ruhande nagize ikibazo muri sosiyete rero nawe muri sosiyete sinigeze fatwa nk'aho ndi umuhutu n'ibyo bavuga ngo nk'umuhutu cyangwa ikindi cyangwa bimwe numvise byatangiye ubu ngo hari imvange muri ya rwanda rwa mbere ya jenoside nta muntu witwaga imvange yabagaho wabaga uri umututsi kuko uri umututsi kubera ko ukaba umuhutu kubera ko iso ari umuhutu ntabwo ubwoko bwa nyoko bwabarwaga na gato none se nk'amwe kuri abo babyeyi bombi ndabyumva kubera ko afite ikibazo ni kuba iyo sosiyete yabigennye gutyo ariko ntabwo ari byo kuko ntabwo ntuzi impamvu ngo kuko ari papa wawe ubwo niko yabigennye ariko ntabwo ari byo ufite 50/50 kuri jyewe uravuga uti ntabwo ibyo byo kuvuga ngo imvange ntubyemera ukavuga uti ndiki kubera ko ari cyo bari baragize ariko n'icyo bari barakugize wowe wumva ari byo njyewe rero ku giti cyanjye nkurikije ukuntu sosiyete y'abanyarwanda imeze sinshaka umuntu n'umwe uzanyita imvange
kuko nice kintu bwacyo kiravugitse nabi bazashaka hari ibiga ari ni nacyo kibazo rero dufite none se kuri imvange uri imvange ufite 50 kubimbwira ni nayo mpamvu hari ikibazo kuko mutareka ngo umuntu yihitiremo jyewe nihitiyemo ari yanabwirwa n'iki kuri 50 kuri 50 oya arakuze iyo iryo zanisha warikuye oya mama yaravugaga ku babyeyi babiri bavane umuhutu n'umututsi wabwirwa n'iki kuri 50 kuri 50 therefore ndakubwira ngo sinshaka kwitwa imvange sinshaka kwitwa umututsi sinshaka kwitwa umuhutu for now nitwa umuhutu ndeba okay ya w'umunyarwanda kuko imvange nazo uze kumbabarira nze kukubwira murebe kuntu ugiye n'ibyo navuze abategetsi b'u Rwanda bajyaho aho kugira ngo barebe ikibazo gihari bakirangiza ahubwo bakakigira kinini nko mu Rwanda ubu ngiye kubara amoko ahari mbabarire nkubwire Eliane amoko ahari muri iki gihe jyewe iyo ndareba ni nayo mpamvu navuze nti ndi umuntu w'umunyarwanda niture ko umuntu ari umuntu ava amaraso n'undi akavana w'ubu ngubu mbere ya ntuze ya jenoside byari byoroshye nyine niho abakoze na jenoside babonye uko bityo abo bica noneho ukabona naho ujya kwihisha ukabona uko ujya kwihisha naho ubu ngubu hagize ikiramutse kibaye nta wamenye wakwicunga kugira ngo duhe ijambo n'abandi urakoze reka duhe n'ijambo n'abandi ikintu twumvikanyeho ikintu nkunze ni ukuvuze uti ntabwo nshaka kunyita umuhutu sinshaka kunyita umututsi ndashaka kunyita umunyarwanda naho ngaho aho turahumvikaniye kuko iyo uza kukubwira ngo umuntu uza kumbwira ngo uri umututsi kandi ufite mu maraso yawe harimo n'ubwoko bw'abahutu aho ntabwo nari kugukundira uravuze uti mwinyita imvange ntabwo tukwita imvange nibyo byiza byenda bikunze cyane utinyita umuntu aho ngaho turumvikanye noneho kuki ntafite amahirwe yo kwihitiramo ushobora guhitamo kuko ikibazo ni uko mudushyiraho mushatse umwe akadushyiraho ashatse natwe dufite uburenganzira bwo guhitamo ushobora guhitamo nkaba umututsi nk'uko babimitiyemo cyangwa nkaba umuhutu nk'uko umuntu ubundi umuntu yavutse ahantu habiri afite uburenganzira bwo guhitamo aho ashaka kuko aho ngaho urumva kugira ngo ntubyemera urambuze uburenganzira bwanyu ibyo ndabyemeye uburenganzira urajya hariya ngo kubera kose ngo ari umututsi ngo uraba umututsi cyangwa urajya hariya kubera kose ari umuhutu no leave me alone let me choose for myself reka mpitemo ni uburenganzira mpitemo nshobora kujya mu bahutu kuko ariho nshaka kuba nshobora kujya mu batutsi kuko ariho ariko wembwira ngo ntubinyemerere oya ibyo aho icyo gihe nshaka kubireba ubwo ndi kubirebera kuri iyo nivo biyolojike niho ndi kubirebera ko ufite amaraso avanze naho nabirebeye ntabwo ninjye ku bushake bw'umuntu aho ubushake bwawe ndabuguha ube icyo ushaka icyangombwa ni uko utazira icyo wahisemo kuba reka noneho tujye kuri Alfred Antoine we ndibaza ko mbere ya 90 yari akiri mutoya ariko wenda afite icyo yakubwira aho akurikije ibyo yumvaga iruhande rwe experience yaza kuduha ndumva wenda nabishaka mumbabarire ku rurimi nkoresheje ahita asimbuka wenda ajye kuri experience ye ubwe ikurikije uko kuntu donc yashatse mu wundi muryango wo mu wundi bwoko Alfred ijambo ni ryawe murakoze ndizera ko mucyo nyumva ndizera ko ikoranabuhanga ritaradutenguha ngo mbe ntari kumvikana ikiganiro ndumva bitangiye gushyuha ndashaka mbere yuko ngira ibindi mvuga mbanze mbwire Emerance ko mama Emerance mbwire ko ibintu yavuze tugitangira ikiganiro vrema byambabaje cyane ku buryo nasheshe urumeza ndamwihanganishije cyane nubwo ntari kumwe nawe nari kuba namuhobeye namukomeje igihangane akomere hanyuma rero ndifuza no gukosora akantu gatoya kuko ndifuza gukosora akantu gatoya kuko ukuri nyakuri ewe nzi ko ukuri kuba gushobora no kuba verifiable
kukaba gufite facts rimwe na rimwe zishobora no facts ifite ibimenyetso rimwe na rimwe bishobora kushingira kuri science ku buhanga bakaba bavuga bati dore kuri nuko n'ikimenyetso gishingiye ku buhanga ngiki icyo nshaka gukosora ni ukuvuga ngo umuntu afite amaraso y'abahutu cyangwa afite amaraso y'abatutsi nge sindizi ntago ndi mukuru cyane sindi na muto ariko mu mashuri nize ntago nigeze niga ko habaho group sang donc habaho group y'amaraso y'abahutu ndagira ngo n'abanyarwanda babimenye ndagira ngo n'abanyarwanda badukurikiye cyangwa badukurikira babimenye kuko iki kibazo cy'amoko ntago ndamenya nge personnellement ngiye ku giti cyanjye ndetse n'abandi abunganira nabo ntago turasobanukirwa neza amoko yaturutse nidukomeza kuyishinga bizarangira tumarishije ndetse twabuze abantu benshi cyane muri kiriya gihugu kubera ikibazo cy'amoko na n'ubu ntituragisobanukirwa ntiturakireka bizatumarisha ariko mu gukosora ndagira ngo abanyarwanda niyo mvugo tuzayireke nk'uko tuzareka imvugo z'imvange tureke n'imvugo zo kuvuga ngo afite amaraso y'abatutsi afite n'amaraso y'abahutu kuko nta groupe sangre utu groupe sangre twa groupe sangre imvange ntabwo zibaho izo twize kandi zizwi ku rwego mpuzamahanga muri siyanse ni A ni O ni B ni bya bindi byose tuzi rero ntabwo byumvikana uburyo ibintu bidashobora no kuba verifiable scientifiquement biza kuza bikicisha abantu kandi ari ibintu bya mite gusa ngo kuko ngo yavutse kuri uyu ngo abaye iki njyewe wenda reka njye kuri experience yanjye vuba ndizera ko ako gakorekicyo gato nari ngiye gukora twumvikanye njyewe mbere ya 90 na 94 nari umwana mutoya imyaka 8-12 gusa ikintu cy'amoko twakimenyaga ku ishuri bahagurukije abantu bakaduhagurutsa bati abahutu muhaguruke ariko ubwo tukaba tubizi kuko ujya kwiga mu wa mbere baba barakubwiye bati bamafishe bandikagaho abantu wabaga ubizi bavuga ati nibazajya bahamagara abahutu uzajya uhaguruka ariko ibyo byo kuduhagurutsa mu ishuri ntabwo byatubuzaga yuko dukina n'abandi bana tugakina umupira tugakina kashikashi tugaturana tukajyana ku ishuri tugasangira amazi tugasangira impamba yo ku ishuri imirimo yo gukora ku ishuri bari gukubura ishuri niba bavuze bati ni iki gihande kiza gukubura ishuri mu gihande mwabaga mwicaranye ngewe abana b'abatutsi twaricaranye inshuro nyinshi cyane ku ntebe y'ishuri ariko byagera mu by'abana gukina agapira gukina amabiye gukina kashikashi kwihisha cyangwa gukinisha ibindi bikinisho bindi byabonekaga rwose twarabikoranaga n'abandi bana b'urungano ariko muri 94 nyine ishyano riragwa barabica buriya bwicanyi bwa jenoside nabo buriyemo abana benshi cyane b'inshuti zanjye b'urungano twakinaga umupira abo twari duturanye abo twiganaga hari n'abo uyu munsi ntekereza ngashakisha kuri Facebook nkagira gute kugira ngo ndebe ko wenda namubona nkongera hinjira kontakite nawe kuko ari umwana tuba twarabanye mu buzima bwa kera tukiri batoya ariko reka danga nkabura rero experience yanjye muri iyo myaka ni uko nguko nasa n'uyirezima hanyuma rero nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi buriya iyo akantu kaguye mu mazi yari atuje niko navuga reka wenda dusipoze ko amazi yari atuje ariko iyo akantu kaguyemo rentuza babyita ngo icyo mu kinyarwanda vage za bigenda aho byakubitiye biba bikomeye ariko burya no ku ruhande bigenda bihagera icyo nshaka kuvuga ni uko njyewe ntago ngita amahirwe ntago nari mu bahigwaga muri jenoside nta n'ubwo umuryango wanjye unyegereye papa na mama n'abavandimwe ntago twari mu bahigwaga ariko ntibyatubujije ko ingaruka z'ubwicanyi bwa jenoside zitugeraho ndetse ziradukubita rwose turakubitwa ariko ntago njya kuba wa mugabo wanyagiranywe n'abandi yarangiza akavuga ko yatose cyane
ariko twarakubiswe kuko mbaye nkubi mu magambo makeya erezuma ko nubundi nyine ubwo tuba twarakuriye mu miryango twararezwe n'ababyeyi batadutoza kurobanura amoko batadutoza kurobanura abantu ngo badutoza twigisha kubona umuntu nk'umuntu kandi nabo bakabana n'amoko yose n'abantu bamoko yose abo bakonanaga abo biganye ubwo rero jenoside irangiye basubiye mu buzima busanzwe dusubira mu buzima busanzwe dusubira ku ishuri twongera nabwo kwigana n'abana tungana ariko ubwo barokote jenoside kuko amashuri yongeye gusa natangiye neza ahagana mu kwa cyenda kwa 94 ngira ngo tujya ku ishuri ariko twongera kwigana none n'abana baturutse mu miryango irokotse ubwicanyi bwa jenoside ariko dukomeza kubaho nk'abana dukomeza gukina nk'abana dukomeza gukina agapira tugakina kashikashi rimwe na rimwe tukanaserebeka nari nibagiwe uwo mukino wo guserebeka mu byondo rwose ukaturuka nk'ahantu nk'ahangaha ugakubita cereri ugaserebeka ndabyibuka rwose hanyuma umwana wari wararokotse jenoside rwose wari uzi guserebeka cyane niyumva iki kiganiro ndumva azamenya yagira ari umuserebeko hagati akongeza mu vitensi rwose ukabona aragiye ubwo rero dukomeza kwibanira gutyo gukura turi abana bakina ariko uko umuntu agenda yegera hejuru niko ingaruka z'ibyabaye mu gihugu zigenda zimwikubitaho ntago aba akiba mu bintu nka wa mwana ubwo rero igihe cyaje kugera nyuma y'imyaka 12 ubwicanyi bwa jenoside bubaye zimwe na zimwe mu mpunzi zari zarahunze hanze zaragarutse mu gihugu n'iki ariko ubwo hatangira gacaca mu gihugu ababyeyi banjye barishima bati ubungubu tugiye gutanga umusanzu kuri ku bwicanyi bwabaye mu gihugu hanyuma uwakoze amakosa azayahanirwe utarayakoze nawe abe set free abe abohorwe niko navuga kuko nk'uko madamu perezida yabivuze mu nyihanganire nse n'ubigarukaho gato ikibazo cy'ubutabera butabonetse muri kiriya gihugu cyacu biri mu bintu bitiza umurindi ikintu cyo kujenerariza niba inkubaganyi y'umuhutu cyangwa y'umututsi cyangwa y'umutwa yishe abantu ntihanwe hanyuma akomeza kwitwikira icyo kintu cy'ubuhutu cyangwa cy'ubututsi kitanafite n'aho gishingiye kuko uburyo cyaje mu banyarwanda gisi ndabumenya ababizi bazadusobanurira uburyo cyaje kwitirirwa amaraso y'abantu kikaba cyanabatransimi kikaba cyanava ku mubyeyi kikajya ku mwana nacyo ntabwo gisobanutse ariko ugasanga kubera yuko ugasanga nta nubwo kiri guhanahana mu maraso gusa ahubwo no mu makosa amakosa yakozwe n'umututsi umwe w'inkubaganyi ufite urwango wanga abantu akajya kwitirirwa abandi iyo atahanwe rero ngo ubutabera bwe buti uwakoze icyaha n'uyu yagikoze muri ubu buryo yahemukiye runaka icyo bapfaga kirazwi cyangwa ntikizwe ariko ikosa ngiri akarihanirwa ku giti cye ntabwo bituma abantu mu kwishakira ubutabera bajya kubishyira ku bantu bose bagahera kuri wa wundi wabahemukiye bagashyira ku muryango we bagashyira noneho no ku cyo bita ubwo umuryango mugari w'abahutu cyangwa se w'abatutsi ibyo rero gacaca zibayeho twarabuze nako ababyeyi banjye naho njye ntabwo naruvuga gutyo nari nkiri muto ariko ababyeyi banjye rwose baravuze bati reka twitabire ubutabera bugiye gutangira tubutangemo umusanzu wacu uko dushoboye kugira ngo uwakoze ibyaha bihanirwe utarabikoze nawe icyacyasha cyambikwa abandi ko bakoze ibyaha ntikimugeho bagira ubutwari njya mbivuga mbisubiramo kenshi kuko bagize ubutwari bwo kwitaba inkiko gacaca bombi ntibari guhunga nk'ibyari bibananiye ariko kubera ko bavugaga bati reka dutange umusanzu bajya muri gacaca nukaho kugira ngo gacaca ibabohore kugira ngo gacaca iba setting free ahubwo babajugunya muri gereza kugeza igihe bapfiriyemo
ngere ibyo ndabikurana nk'umwana nabonye ababyeyi banje barengana badashobora badahabwa umwanya wo kwisobanura ngo batanga amakuru ku byo bazi ahubwo ugasanga urukiko rwa gacaca icyo rugamije ni ugutu rubajugunya muri gereza muzamanza zitangira saa kumi z'amanywa zikarangira saa yine z'ijoro bahita banashyira umuntu muri pandagari nuko ibyo byose rero ndabikurana nk'umwana ntangira kubona ingaruka zabyo iyi mvugo urayizi yo muri kiriya gihugu iyo bavuze ngo umwana w'interahamwe umwana bisha iyo mvugo murayizi muzi uburyo iryana iyo bavuze ngo umwana warerewe ku mbuga ya gereza kuko urumva ngewe papa na mama babaye muri gereza kugeza igihe bapfiriye narabasuraga kenshi ku wa kane ku wa gatandatu mu gihe abandi basore tungana bagiye kunywa agacupa ngewe ubwo nagiye kuri gereza natashye bakavuga ati yatashye yagiye iwabo ariko bari kunegura bari kunnyega ibyo byose umuntu atangira gukura abinyuramo nk'ingaruka za bwa bwicanyi bwabaye naho we butamurebaga ngo bamuhige ariko bikumugeraho muvaye muri kubibona ariko iyo umuntu akura nyine ngira ngo ngaruke ku nsanganyamatsiko y'ipiganiro turimo ngira ngo hadatatuje gutwa mbere yuko navuze cyane oya nibyo nashaka mbere yuko ukomeza sije turiho nagira ngo ngufate mu mugongo nk'umwana wakuranye umutima mwiza ababyeyi bakamurera ababyeyi be bagashaka no gutanga umusanzu w'ubutabera mu Rwanda akaba ari wo nyuma yaho babigiraho ingaruka ni intwari gufashe mu mugongo abo babyeyi Imana ibahe iruhuko ridashira nta kintu mbona nakubwira yagusibye mbikubwire hanyuma ukomeze isinguke mu ijambo ukomeze ubivuge uko ubyumva ntiwifate utandukire ugushaka kuko turi kuvuga ibyo bintu by'amoko nibyo niki dore nakukababaro nakukarengane biteye agahinda ukuntu uri n'umwana uvuga utaye moko sinzi n'uko yaje ababyeyi bawe bakazira ibintu bizatumarisha by'amoko nitutabifatira icyemezo gishyashya ndagushimiye Daboro ndagushimiye nuko ikiganiro tutagaragara ariko nibyo byiza kuko nta umuntu w'umugabo kurira kuri televiziyo byari kuba ari ikibazo ariko ndagushimiye Ariane ibi bintu by'amoko nitutabyitondera ni ukuri abanyarwanda ngo tubifatire icyemezo gishyashya cy'uburyo tuzabifata n'uburyo tuzabibamo bizatugora bitumarishe ni ukuri kuri Imana gusa ndagira ngo nabwo ngira akandi kantu suri nyagatoya kuvuga ko hari umututsi umwe washutswe ndetse na FPR washutswe na bamwe muri FPR bakamushuka ngo ashinje abantu kugira ngo ahari azabone imyanya bari bafite mu kazi cyangwa se abone imitungo yabo ntibivuga ko abatutsi bose ari babi ko kandi ngo bagomba gushinja abahutu oya muri ba batutsi twari duturanye kera navugaga bamwe muri bo rwose baranyegeraga bakambwira bati umva wo kagira Imana we nitujya gushinjura papa na mama wawe tutatumiwe n'urukiko twijyanye tukavuga ibintu ko tubizi natwe tuzarasangamo none rero wo kagira Imana we fata bitanu ufate ibihumbi icumi uzakureho bitanu he papa ukureho ibindi bitanu he mama ariko rwose ubabwire uti komera rimwe na rimwe odepare bigitangiriza umvugo sinazumvaga ariko nyuma naje kuzumva kuko nk'iyo babafunga abana bo bari kujya muri situasiyo nk'iyo nanjye narindi n'inkomereye nuko ubwo rero ngarutse kuri sije twari turiho dutangira ibyo byose nabibayemo ariko umuntu yakura yararezwe n'ababyeyi batamutoza kuvangura batamutoza kugira bamwe yanga ngo abandi bashyire ku ruhande ngo abandi bakundwa akazi ibyo byatumye twibona mu bana bose mu rubyiruko twakuranye abakobwa abahungu ku buryo rero mu kujya
iyo umuntu amaze gukura twese turabizi mu kujya kwegera umukobwa cyangwa se abakobwa nta na rimwe nigeze mvuga ngo ngo mese ngo uriya mwegere kuko ari umuhutu cyangwa uriya simwegere kuko ari umututikazi oya aho umutima ujyana umuntu niho ajya kandi ndashaka kubwira abanyarwanda badukurikire kuko maze imyaka myinshi nubatse urugo ka experience ndagafite kandi ariko ntago nakarusha mama Emerance duhuriye mu iki kiganiro turi ingero nziza z'uko abanyarwanda bashobora kubana ubukwe buri mu bintu bihuza abanyarwanda ubukwe burya ubukwe bukozwe kinyarwanda abantu bajya kugera aho babana mu rugo nk'umugore n'umugabo banyuze mu birori nka bitatu cyangwa bine cyangwa hari n'ibyo biba bitanu byose byahuje abantu barenga ijana rero turi ingero nziza zo kwereka abanyarwanda ku kubanisha abahutu n'abatutsi dore niyo moko dufite mu rwanda yigize inshyomotsi yumva aruta ayandi ku buryo yumva yagomba guhora akubitana ngo bumwe ni bwiza kurusha ubundi ariko turi ingero nziza z'uko ayo moko yombi ashobora kubana ahubwo rero nagira ngo nkubaze wenda utubwire mu magambo make tujye kuri Emerance nimba atari ibanga iryo banga ryo ku nyuma ya jenoside kuko wari umwana mbere donc wakoze mariage nyuma ya jenoside byagenze gute kugira ngo mukundane ntuvuge ngo abashaka kumenesha amabanga y'urukundo wowe ushaka kumenesha amabanga y'urukundo uburyo naterese uburyo ibyo byose njya kubikubwira ariko icyo nkubwira cyo ni uko ibyo byose njya kubikubwira ariko icyo nkubwira cyo ni uko iyo warezwe yego nuko nyuma ya jenoside iyo kugira ngo amoko ajye gushyingirana n'ibibazo ntabwo ari ibibazo kubera ko ari abana babiri baba bafitanye ikibazo kuko mwebwe muba mwikundaniye n'imiryango yo ku ruhande kuko iyo miryango nayo ukaturuma wenda abantu ntabwo hari abantu batekereza aho ntutandukana hari ababa bafite babandi babaheza ngo ntibisanzwe bizwi na mbere y'uko jenoside iba naho bari ku bwica ubwo bukwe ariko hari n'abandi kubera jenoside yabaye akavuga ati ugiye kurongorwa muri bariya bantu kandi uzi ko babijenerariza umwana w'intambwe baratwiciye bagize gute ukabona hari iyo resistance ku rundi ruhande ukavuga uti n'abangaba bariya nabo baratwishe kuko muri kongo bishe abantu barapfuye ababyeyi bawe baguye muri gacaca kandi ariho bari bagiye undi akavuga uti ugiye kurongorwa muri bariya kandi baratwiciye ababyeyi kandi barangize gute ni gute mwabashije ibyo bintu kubirenga ese mwahuye nabyo byarabaye mwabashije kubirenga mwabigenje gute amahirwe rero nyine ntabwo twahuye nabyo kubera ko ariko nza bahuye nabyo kandi ntabwo nza kubirengagiza ndabavugaho kuko ndabizi iki kiganiro bazacyumva kandi bumvise ko ntabivuze ntabwo bazongera kunsengerera rero uko njyewe byagenze ku giti cyanjye reka mpere ku byanjye ariko ntabwo nza kumena amabanga y'uko naterese yuko navuye iwacu nkajya ku rwesero nako ku munini yuko navuye ku rwesero nkajya ku munini ibyo byo ntabwo ndi bubivuge ariko wa musore wo ku rwesero naranyagiwe ndi kugenda njya gutereta ntabwo byari byoroshye ariko reka tugaruke ku cyaduteranyirije aha ntabwo ngiye byangoye kuko umukobwa narambagizaga ari nawe ncumbikiye ubu ntabwo nari nzi ko iwabo bari bazi iwacu sinari nzi ko n'iwacu bari bazi iwabo ahubwo noneho igihe cyo ku icyemezo cyafashwe ko tugiye kurwubaka mama we yari yaritahiye kuko yaguye muri gereza nyuma y'imyaka nk'ibiri amaze gufungwa mu buryo nabwo budasobanutse kuko umunsi twamusuye nibwo batubwiye ngo yapfuye twe twari tuje kumusura
rero nyuma ngiye maze gufata icyemezo cyo kubaka urugo nagiye nyine kwereka umugeni yari akiriho ari yaguye muri gereza muri 2008 oya yaguye muri gereza 2008 baradusutse ngo yanyereye ngo kubita umutwe hasi ariko birangira uko nguko ntubaza byinshi baguha umurambo bakakubwira ati genda ukingure nuko ubwo rero ariko ubwo byabaye ku munsi twamusuye kwa kundi usura umuntu utegereje ko asohoka ukamuha ibiryo wamuzaniye ahubwo hakazi iyo nkuru undi nuko ariko imana yaramwakiriye ijoro n'irye ubwo rero umunsi njya kwereka uncumbikiye madamu wanjye ubungubu njya kumwereka muzehe kuri gereza nawe yari asanzwe abizi ko ababyeyi banjye bafunze ko babeshyewe ko bakoze jenoside ariko akavuga ati oya iyo uza kuba uri umwana warerewe mu macakubiri ufite ababyeyi bishe abantu ntabwo wari kuba ufite imyitwarire nk'iyo ngiyo ubona mu we ntabwo yabyemeraga nubwo aho twari dutuye jenoside iba atariho namenyaniye nawe nyuma ariko noneho tugiye kuri gereza kumusura dusanga uko kuno umusaza abaza umukobwa ati se umwana wawe wa hehe asanga baraziranye ahubwo atangira kumubaza ati amakuru ya runaka na runaka nyuma yaho ubukwe bwarabaye twarashyingiwe ahubwo ngewe naba ntabonye akanya niyo mpamvu rimwe rimwe ndogereta nkavuga niyo nza ku murongo hakiri kare wenda yari no kujya mfasha kurushaho kujya kumusura kuko hari igihe ntabonaga akanya ahubwo we noneho akaba ari we ujya kuri gereza kujya gusura sebukwe ibyo ngibyo rero ni uko nguko igihe nabinyuzemo nta resistance icyo nakwita resistance cyangwa se nta bantu bafite amacakubiri cyangwa se ubuhezanguni bo mu muryango wanjye bambwiye bati oya wijya muri biriya nta n'abo nzi bo ku ruhande rwa madamu wanjye bigeze bamubuza ko njye nawe twashyingirwa ariko ntibikuraho ko ikibazo kigihari kandi ko abanyarwanda tugomba kukivugaho njye nkunda kureba papa savu ntabwo ndi gukora ntuza pibisi ya papa savu muri iki kiganiro ariko na papa savu ubwe yigeze kubikinaho akantu k'agasikeci abantu bari gukora inama y'ubukwe bakavuga ngo ntabwo tuzashyingira bari abantu kuko batwishe ibyo bintu mu kinyarwanda mu banyarwanda biracyarimo njyewe nzi rumwe mu rubyiruko twakuranye b'inshuti twakinanye twiganye twakuranye twa bizinesi ariko karame ndakumva neza ariko hari umuntu utubwiye ngo tukire amajwi hejuru reka ngerageze ubwo narindi kuvuga rero ngewe kuba naragize amahirwe ntabwo bibujije ko hari abandi bantu nzi neza bo bagize ingorane mwibaze namwe umusore akarambagiza umukobwa bagakundana bageze igihe cy'aho umukobwa ajya kwereka umusore iwabo cyangwa umusore akajya kwereka umukobwa iwabo ibintu bigahinduka ibisate iwabo w'umukobwa cyangwa w'umusore bati ntabwo dushobora gushyingira bari abantu baratumaze hari noneho n'uwo nzi we babwiye ngo ntabwo rwose dushobora kugushyingira ndetse birukana umukobwa iwabo urambwira ati niba koko uzabana n'uriya musore ntuzongere kuba hano icyo gihe uwo mukobwa ahungira iwacu ariko arakomeza arakomeza arahanyanyaza aravuga ati jyewe uriya musore ndamukunda kandi tuzabana ndashaka kumenyesha abanyarwanda ko yakomeje kuyoborwa n'urukundo kugeza ndetse n'uyu munsi yubatse urugo rwe rurakomeye atagendeye ku ibyo ngibyo by'amoko abantu bamwe babaye blesse cyangwa se bifitiyemo ubuhezanguni bo muri famiye ye bamushyiragamo oya yarabyanze aravuga ati jyewe nzabana n'uriya muhungu ingero nyinshi rwose turazifite mfite ndetse n'izindi ngero z'abasore bo batinyaga kubwira abakobwa ko iwabo wenda bafunze cyangwa se bagatinya kubabwira ko ari abahutu hari ibyo numvise byo sinabihagazeho hari ibyo numvise by'umusore we wagiye no gukodesha abantu baza mu bukwe bwe kugira ngo amasike icyo kintu cy'uko umuryango we urimo abahutu
rero ibyo ni ibintu rwose abanyarwanda bagomba kwirinda kuko urubyiruko ruba rufite ruba rwakundanye ruba rufite umushinga w'ubuzima rugiye kubaka ariko bakazanamo bya bintu bidafite aho bishingiye bakazanamo bya bindi bitukuri ariko bitari verifiable bidashobora kwemezwa hakurikijwe ubuhanga bwa siyanse bakabiri byo bazanamo bagasengera umuntu ibyo bintu rwose ndagira ngo urubyiruko rubyumve gumenye yuko niba yakunze umuntu ntibazatandukanywe n'ikibazo cy'amoko ngira ngo hari na nasubije karame oui karame muri kunyumva aho uvuze urubyiruko ndagushimiye cyane kuko nawe uru rubyiruko nizere ko bakumva ndigusaza ariko ndikuvamo ariko nabasangiza amateka yanjye bakigiraho bakabona ko ibyo bintu rwose bishoboka ko mushobora gukundana n'uwo mwitwa ko mudahuje ubwoko kandi mukubaka urugo rugakomera urakoze cyane kuri iyi experience wakoze cyane uri kwibwira ko bitari biri mu kiganiro kandi biri mu kiganiro iyi experience yawe utanze nicyo kiganiro ahubwo kubera ko werekanye ko bishoboka weretse bari abantu bakuru Prudentienne yavuze ati aya moko n'abategetsi bayakomeza n'abaheza nguni bayakomeza ikintu wowe werekanye nuko ari byo koko buriya bafashe bagatemana abandi bakicana abandi bakagira gute babwiye abategetsi bati no ntabyo dushaka uyu ni umuvandimwe wanjye namushyingiyemo namubyaye muri batisimo buriya nicyo n'agahinda ka jenoside kababaje ni ukubera ko abanyarwanda babanaga gutyo igihe umuntu yashyingiraga umwana we cyangwa yamubyaraga muri batisimo akamubyarana n'undi muntu ntabwo byabaga ni uko yabaga amukunze kuko isi atabaga yahisemo bahuje ubwo akajya guhita mu nguhu experience yawe n'ibyo bintu wabayeho n'ababyeyi bawe nicyo kintu cyerekana ko bishoboka ndabizi kubera jenoside kubera n'ubwo bwicanyi ubundi bwabaye hari turomba mu banyarwanda uzahura n'umuntu ahubwo reka duce mu ijambo ibintu uvuze binyije ko uwakubyaye ari we bahita bakwitirira ubwoko bwe uwakubyaye muri batisimu ho baravuga ngo uriya muntu ni umuhutu muri batisimu tuvuge ko uruhande ari umututsi da nk'uko babivuga ukabyarwa none ababyeyi bawe kandi bakaba bakundana na famiye y'abahutu baturanye rimwe bakavuga ati rwose umwana wacu tumubaye muri batisimu mu muzamubyare aho se uba ubaye umuhutu muri batisimu nyagatulika cyangwa ubaye umuhutu abanyarwanda ibyo bintu tuzabyibazeho bizadufasha kubona ko ikibazo cy'amoko mu by'ukuri gituma dukora amafuti menshi kandi mu by'ukuri nta n'ishingiro gifite hari akantu ushaka kongeramo ni mu makanya nakaguha njyewe ariko sibyo ugatanga ariko komeza rwose hariya Ariane aravuze ati hari ahantu atanze urugero rwo hantu nyine avuze ati abanyapolitike nibo batera nk'uko nahoze mbivuga nibo bazanye ibyo bibazo aravuga ati abaturage kuki batavuga ati mwituzanamo ayo macakubiri niko turashaka kwibanira mu mahoro ariko rero nk'ibireba biterwa n'ibihe yenda hari igihe bishobora kubaho abaturage bakabyamagana kubera yenda n'isomo babonye ariko turebye muri jenoside nubwo umuntu avuga ngo iyo umuntu avuze ukuri ko ari guhari bakavuga ngo bakobeje jenoside hari abaturage abaturage ntibashoboraga no kuvuga ngo turabyanze kubera ko bakoze ukuntu bashyushya ushaka kumbwira imbaga rero kubera ko njyewe ndashaka kugusobanurira nta kuntu abaturage bagombaga kuvuga ngo ni muturete mwiduteranya kuko bari barangije kubashyushya umutwe bababwira ngo ni mubice aho ngaho nayo ntiyese icyo nashakaga kuvuga ni ubuzima bwa buri munsi ntabwo turagira mu gihe kritike cya jenoside ni ibindi bindi twari turi kuvuga
kuki abaturage batabivuga abategetsi babashyiraho ingufu bakababe nibwo bya binabwiye babakaboza ubwonko bakababwira ibintu bibaho cyangwa bitabaho kuko benshi bijunditse no mu bwicanyi bababwira ko hari abandi batutsi barimo baza mu gihugu nabo barimo bateganya kubica ngo hari abatutsi ibyo ngo hatovuga nani cyashaka nagira ngo ikiganiro kitro ko turi kubivuga en general mu bibanire y'abantu bita kuko particularité ya génocide yo ni yindi ndi gushaka gukora ikiganiro kikaje kuri génocide faut pas ko ikiganiro kijya kuri génocide ko génocide ho ni ibindi bindi byavuye na ya mibanire ho y'abantu narya ngo tutaza kubivanga kugira ngo ikiganiro kigume ko afite ariko nanjye cyo nakubwiraga nuko abaturage ubwabo badashobora kuvuga ngo ntitwitana kuko hari abandi babari inyuma baba manipulating bababwira ko bandi ari ba danger ntabwo abaturage ubwabo babona ko bangana bashobora no kwicana ni ba bandi baza kubabwira ati barimo baraplaninga biriya barimo baraplaninga biriya twe kuvuga genocide ariko experience yanjye niko nabibonye ubundi abaturage bibaniraga neza ariko bababwira ko hari urwango hari ba bandi barimo baza kubica na ba bandi bari mu gihugu bohereje abandi bakora ku buryo bushoboye bakabwira abantu ibintu bituma bagira ubwoba noneho bakajya kwica abandi nubwo extremiste nabo ko kuba burimo ariko hari indi apui babaha kugira ngo bahinduke ibiko urakoze noneho ndagira ngo perezida wanyu wakoze turaza kugarukaho kubera ko wavuga ibintu bikomeye cyane turaza kubigarukaho ndagira ngo noneho emerance urabona donc perezida wanyu amaze kutubwira experience ye perezida na tubwira experience noneho nkawe nk'umuntu wari uri umututsikazi warongowe n'umuhutu tumwite mike kandi umwimariye mbere ya mirongo donc mbere ya genocide ariko cyagiye mwikundanira harya hagati ya 1994 watubwira ukurikije ukuntu wakoze ukuntu wavuze uti ngiye kwikundanira n'umugabo wo mu bundi bwoko noneho kandi cyari igihe kitari kritike kiriya gihe ndakibyibuka mwabigenje gute mwabashije kubirenga gute umuryango yabifashe gute nagira ngo tubwire experience yawe ariko dukuramo amasomo atari ukuvuga ngo aba baraba aba bari iki ngiki kugira ngo buri wese yumve ikintu yabikuramo hanyuma ndaza no guha ijambo ashire nawe nimba hari ikintu ashaka kuvuga ahangaha tugeze nawe abe yababaje bakoze cyane Ariane kumbaza icyo kibazo kandi reka nshimire abambanjirije batubwiye ibintu byiza byiza ni ukuvuga ngo byubaka kuko ibyo babayeho ntabwo ari byiza mboneyeho no kubihanganisha cyane icyakora vuremano ubutumwa burimo amasomo abanyarwanda benshi bazakuramo kandi ashobora kuvamo ibintu bizima bishobora kubaka heza hazaza reka ne kwivumba mu magambo mvuga ku bindi kandi hari umwanya urimo ugenda umbajije ku buzima uburyo ndabivuga vuba vuba kugira ngo ntatinda cyane ndavuga nko kuva kuri jewe abari muri iyi forumu ndumva hari benshi nduta ndavuga nk'ubuzima bwanjye nko kuva ndi umwana kugeza nko muri 90 cyangwa se kuva ndi umwana kugeza ubwo ntangiye nko kuba inkumi itangiye gukundana noneho ubwo mbabwire ibyo ukuntu nabibayemo nizere ku kibazo cyawe ndi bugisubize neza ndahera ku buzima nabayeho nk'intambara yabaye muri nako si intambara mu by'ukuri biriya ibyo bise muyaga yabaye muri 73 nari umwana muto cyane muribuka yuko icyo gihe habaye ibintu nanone byo guhohotera abatutsi babatwikira icyo gihe mbibuka ko twabaga turimo twiruka duhunga ndibuka ko ndetse hari igihe byageragaho mama akanshyira ku mugongo akampeka kuko nari nkiri umwana ariko ibintu byose ndabyibuka nari wa mwana utibagirwa udashobora kwibagirwa
ibintu byose byabaye ndabyibuka usibye ko mu byukuri ntabwo nabaga nsobanukiwe ibyo ari byo neza ariko nari nzi ko abahutu bari kutwika amazu y'abatutsi narayabonaga amazu arimo ashya hakurya tukiruka tugahunga tukajya mu bihuru tukihisha tukajya mu bizu bituzuye tukihisha ibyo byo ndabyibuka ku buryo numvaga bisa n'ibintumamatiza kuko ndibuka nkane nihishe mu nzu itari yuzuye neza nari kumwe natabisa mukuru wanjye turi twenyine ikizu cyari giteye ubwoba cyaba ari kiri ukwatirumva umwana wo muri iyo aje giteye ubwoba hanyuma ubwo turakuze mu by'ukuri navuga ko twabaga ngo ande hori y'igihe habaga hari intambara nk'izo ngizo twabanaga n'amoko yose mu buzima busanzwe twakinaga n'abana bose tutavuga ngo ubwoko ubu n'ubu ariko hari aho byageraga ukumva yuko utameze nk'abandi uri umwana w'umututsi ko mu by'ukuri nanjye sinzi undi muntu wabivuze muri famiye yacu ntabwo bigeze batwigisha wenda ibintu by'amoko ngo bavuge ngo mwangabangaba cyangwa ngo muri ibi n'ibi ariko ambironoma ukuriramo byanze bikunze ibyo bintu urabimenya umenya yuko uri umututsi ntabwo nzi ukuntu nshobora kuba narabimenye ariko nari mbizi ko natukuze ndi umututsi natukuze ndi ko emirase guciye mu ijambo twavuga ko tuvugisha ukuri buriya hari imiryango imwe yabwiraga abana banyu bitewe n'ukuntu birahiraga n'ukuntu babivugaga nkanjye nakuriye mu mujyi ariko najyaga no mu giturage wumvaga atari ukuvuga ko ngo donko babivuga baba bashaka gutonga cyangwa bashaka kwerekana ubwoko barabyivugiraga akavuga ati umututi kanaka umutu kanaka babyirahira ariko hatari mu cya kintu cy'ubugome ntabwo ari buhari mu iki byose ndabona ashaka kwereka ko hari ababyeyi niyo mpamvu n'abana babimenyaga hari abatarabivugaga ariko hari imvugo mu kinyarwanda byerekana ko ubwoko bwari buhari bwari buturimo ariko ndaza kubisa kubivugaho ukuntu ubwoko bwabwo atari bubi bivuga ko donko abana barabimenyaga batarabyigishijwe n'ababyeyi baragiye babyumva kuko ababyeyi babivugaga gutya bigasohoka shipanke irimo z'amablage menshi agenda ku moko nagira ngo mvuga ako kantu gusa gatoya turakoze kunyunganira wenda ikintu nakongeraho ni uko yewe nka papa nubwo bwose atari umuntu wadutozaga guhangana kandi ni umuntu wabanaga n'amoko yose cyane wagenderaga ku rukundo yakundaga umuntu kubera ko ari umuntu ntabwo yamukundaga kubera ko ari ubwoko ubu n'ubu ariko nka papa mu muryango we yari yarapfushije abantu benshi cyane bari barishwe abo bantu papa yakundaga kubavuga ukabona arasa kwa kundi bavuga ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ariko papa hari igihe yageraga ukabona ko yadepurimye avuga bakuru be bishwe mu ntambara ubona yuko afite agahinda kenshi nk'umwana narabibonaga kumva yuko papa yiciwe urumva rero noneho turagiye tukajya mu ishuri bya bindi bavuze baduhagurutsaga bahagurutsa abana bakurikije amoko sinzi niba wenda sisiteme yarabikoraga kugira ngo badufurisire cyangwa iki bashobora no kuba barabikoraga gusa purema kubera ko bashaka kumenya iyo mibare statistike ni amakuta abana b'abatutsi byaradufurisiraga kuko wajyaga kubona ukabona ishuri ryose rirahagurutse musigaye muri nk'utwana tubiri gusa cyangwa turi kamwe noneho ukumva ufite ikintu kimeze nk'ipfunwe ukumva ufite isoni ibyo nabyo byatumaga byimfosayizingaga cya kintu cyo kumva yuko utameze nk'abandi yuko donko wumva gusa n'undi ku ruhande ukumva ufite porofile ba ubwo rero urumva ukuriye muri iyo ambironoma usibye yuko ibyo ni ibibi mvuga ariko hari n'ibyiza
nabaga kame mutware dufite yabushuti z'abana twasikanaga nko muri sogondera aho dukuriye kandi yari amoko yose rwose tugahevinga fan ariko ibyo icyo kintu ukagikurana kame mukumva yuko umututsi ko hari ikintu kigutandukanya n'abandi ko hari ahantu utagomba kurenga ngo wisanzure kurenga donc ukumva usa n'ufite ikintu cyari mito noneho rero impamvu natangiye mbi nsasa mvuga ibyo byose ni ukugira ngo ujye ku ngingo rasa ku ngingo kuri ku ngingo y'iki kiganiro cy'uyu munsi yes ubwo urumva nagira ngo byumvikane uburyo niba wakuve muri iyo ambironoma gutyo wiyumva utyo kugira ngo noneho ukure uhure n'umuntu ushaka uri muri urakundanye ukundanye n'umuntu mudahuje ubwoko icyo gihe ikintu navuga ni uko jyewe bigitangira numvaga ari turimo tukikundanira gusa bya fani ntabwo numvaga ko bishobora kuzagera kuri mariage kubera icyo kintu cyabaga kiri narakuze nzi numvaga dushobora kwikundanira kuko nabonaga uwo nakwita umu boyfriend wanjye twumvikana cyane numvaga iyo turi kumwe nezerewe nkumva nkabona rwose afite ibintu byose byangombwa byatuma tuvana ariko hakaba ikintu numva ko hari ahantu tutazagera nari nabimubwiye narabimubwiye nti ntabwo ibintu bya mariage ubyibagira ku buryo yajyaga anandeba agaseka ndibuka rimwe yigeze kumbwira ngo ariko ngo uzi ko ngo abashinwa n'abazungu basigaye ngo bashyingiranwa kandi nta kintu nari namubwiye cyerekeranye n'amoko naramubwiye gusa nta hantu mariage yacu izagera ntunabitekereze we arabyumva ariko akavuga ati nta kindi kiri kubimutera kubivuga n'ubwoko arambwira ati ariko atuzi ko abazungu basigaye bimariya ubwo rero turakundana jyewe bitangira numva ari fani ariko we ari seriye ariko jyewe numva mu by'ukuri hari ahantu ntazarenga byagezeho rero Ariane wenda kugira ngo usubize ikibazo cyawe ntibanze mu magambo na Shire avuge byagezaho numva ntangiye kwibaza ntariko uyu muntu kandi ubwo yari umuntu nitangira iyo nashakaga kuvuga ibintu by'amoko ntabwo ari umuntu ntabwo byambuzaga kubera ko tudahuje ubwoko nagize imana uwo mike ni umuntu wari ubohotse cyane mu mutwe ku byerekeranye n'amoko n'ibintu wabonaga ko yarenze ku buryo ntabwo byambangamiraga iyo navugaga ikintu cyerekeranye n'amoko twavugaga iby'abatutsi twavugaga iby'abahutu nkumva bitambangamiye noneho ibyo aribyo byose ntabwo ari we muhungu wenyine wankundaga nari mfite n'abandi benshi twakundanaga b'abatutsi n'abandi b'abahutu ariko nkavuga ni ikintu kidutandukanye kuko kimbuze gukunda uwo nshatse kubera ko ari umuhutu kandi ko atari we wa mbere unkunze ko hari n'abandi batutsi dukundana bari mu buzima bwanjye ko nta wundi ndabona unyereka urukundo nk'urw'uyu muntu anyereka urukundo yanyeretse ni rurerure muzabisoma mu gitabo hari n'aho yageze aramfungirwa yafunzwe mu byitso muri 90 ubwo ngeze muri 90 afungwa yagiye kureba papa yagiye kumureba kubera ko abantu b'iwacu bose bari barafunzwe muri 90 hari ukuntu ibiriya bintu bya 90 ntabwo byageze ku batutsi bose kimwe burya hari abantu byakubise cyane umuryango w'iwacu byaradukubise cyane kubera ko batwasimiraga no kwa rwigara buriya yamenye yangwa n'ubutegetsi bwose nuko ubwo abantu b'iwacu babamarira mu munyururu kugera kuri mama barabamugaza ubwo uwo mike wanjye twari twuzura ntabwo yaratarabona fiance yaragiye ajya kureba iwacu ajya kureba papa kubera ko papa yari umurwayi yarwaraga diyabete ajya kureba niba nta muntu ufite ikibazo nuko nibwo abasirikari baje barahamusanga bati wakipinga we urakora icyo ahangaha baramukubita barabatwarana bajya kubafungana yamaze amezi 6 nyuma yaho aho mpungiye
nagiye ibusumbura ndahunga yaraje aza kunsura abarundi nabo baramufata bati uyu muhutu aje kutuneka uvuye i Rwanda aje i Burundi kugira gute bari bamwishe imana yakinze ukuboko nuko yababwiye ko agiye kwa Rwigara kandi Rwigara yarazwi i Burundi icyo gihe Rwigara niho yari yarahungiye niho narinze ndumva sinzi niba nagusubije Ariane mu by'ukuri nanjye nakunga nko mu buryo Alfred yavuze urukundo nirwo nakurikije ibindi byose ndavuga nti you know what ibibindi byose mbishyize ku ruhande urumva kamemu yuko nubwo bwose muri ambironoma uvamo ugeraho ugatinya niyo abo mu muryango wawe ntacyo baba bari bugutwara ariko wowe wumva ufite ikintu cyagiritse ukavuga uti ariko se uyu muntu nzamuhingutsaye kuko nzavuga ngo ngiye kurongorwa n'umuhutu birashoboka icyo kintu niyo nta wowe uri numvaga nsa n'uwishinja numvaga nsa n'uwakoze ishyano ariko kuki wumvaga nagezeho ndavuga nti ndabirenze ndakubaza ikibazo kuki wumvaga wishinja wumvaga wishinja iki niki wari warakoze ku buryo wumva wishinja numvaga nishinja kubera ibyo byose nakubwiye nari narakuriye muri famiye yarenganyijwe n'abahutu papa yariciwe ni ukuvuga ko nimba nkumvise neza kandi nibyo kugira ngo nibyo gusa usibye no kwicirwa hari n'akandi karengane nk'abantu hari nk'abantu b'iwacu nka marume yarize afite doktora yarize amashuri menshi cyane ariko ntabwo yigeze abona akazi yarinze apfa atabonye akazi genda byumvise nibyo bintu twavugaga bya turoma y'ukuntu abantu baba barabayeho bakayifata ikajya ku bantu bose ariko donc ni nka turoma diferanse mbona muri ibyo ni uko ibyo bintu finaroma iyo turoma wari uyifite ariko ukabirenga ugahura n'umuntu mudahuje ubwoko byerekana ko ni turoma y'abandi wafataga ntabwo ari iyawe wowe wari uriho aho turabyumvikana neza ni turoma y'abandi wafataga iturutse ku ruhande kuko wabashije gutandukanya mati n'abo bantu babahindukiye yamba hano hari umwana uri kunderanja Ariane reka nkureke ugere no kuri Ashire tuvugane ndumva ibyo aribyo byose icyo wari umaze kuvuga urambwiye uti ni turoma y'abandi ntabwo nacyumvise neza hari umwana wambwiraga ko agiye ashobora kunderanja kuko yara oke nta kibazo noneho reka tugende reka duhe ijambo Ashire oke merci beaucoup yego murakoze cyane Ariane kandi ikiganiro kirimo kugenda neza mu by'ukuri nari no gukomeza kumva n'ubuhamya bw'abatumirwa bacu cyangwa abakontributere reka mbanze bose mbihanganishe kandi n'abanyarwanda muri rusange wenda ibi biganiro bishobora gukomeretsa cyangwa se bishobora kwibutsa amateka mabi nabo tubihanganishe ikigamijwe ni uko tubasha kubiganiraho kuko ikibazo nyamukuru dufite ubwo Ariane ntabwo mbaza ibibazo aka kanya ariko ndabanza nanjye ntange igitekerezo cyanjye ikibazo nyamukuru dufite ni uko hari amateka amwe tuzi n'ayo tutazi ariko yose ababifitemo inyungu bagenda bayagoreka ugasanga ukuri baraguhishe kandi n'ubu ngubu usanga abantu basa nk'abaganira mu bintu bisa nk'ibyo bategujwe cyangwa se nk'ibyo bogejwe ubwonko ngo bari ibyo bavuga gusa ibindi ntibabivuge ikibazo nyamukuru ni ukuntu mu gihugu cyacu urebye imiterere ya sosiyete nyarwanda usanga nyine icyo kibazo cy'amoko cyaraje ariko ubu ugira ikibazo cy'amoko gishingira ku bintu by'amacakubiri nicyo twakwita wenda indwara ikomeye cyane ni amacakubiri
kuko harimo n'abaca kubiri ashingiye kuturere hari nandi bamwe bagerageza kuzana mu bantu nubwo bitazabakondera ariko ni ikibazo cy'amaca kubiri ubwo rero ahantu ngewe nshaka kuganisha no kugira ngo nse nkubunganira cyangwa nkunganira ikiganiro hari ibintu Alfred yavuze kare avuga ati nge nta nubwo nzi ibi bintu by'amakoro bituruka kandi koko ubundi ubwoko bufite ibintu abantu bashingira kugira ngo hari ubwoko mu Rwanda kugeza ubu ngubu nta mushakashatsi wari wabasha kutubwira akurikije ibimenyetso bifatika ijambo ubututsi ijambo umutwa aho bituruka byarabayobeye niyo bagiye kuvuga ngo indimi nk'ikirimi ikinyarwanda tuvuga ikirimi tuvuga ni ikirimi kiri mu ndimi ziri mu ndimi z'ababantu cyangwa se indimi za kibantu urumva ko ubwoko mu by'ukuri bushingiye cyane cyane ku rurimi kurusha uko bwashingira ku miterere y'umuntu cyangwa se ku nkomoko z'umuntu ibi nabyo rero ni ibintu tutatinya kuvuga cyangwa tutabeke kuvuga ko ari ibintu bigayitse kuba abantu bamaze ibinyejana bapfa ibintu mu by'ukuri bisa nk'ibidafite ireme ariko byaje guhabwa ireme n'ikintu Perezidansi yavuze kare nacyo tugisubiremo cy'ukuntu hari abantu bake baza bafite inyungu zabo bwite bakabicengeza muri rubanda rubanda ikabimira bunguri ikagendera aho ngaho ari nabo haturukamo n'abaheza nguni ugasanga noneho no muri bya bintu bavuga ngo imvange umuntu uvanze uturuka muri ayo moko yombi ugasanga noneho ahuye n'akarengane kikubye inshuro nyinshi cyane kuko hari ijambo bita intersectionalité sinzi ko Ariane wari urizi cyangwa se urizi mu kinyarwanda naribuze ariko intersectionalité twavuga ko ari nko guhuza uturengane cyangwa se akarengane umuntu agira akarengane kwinshi ariko hari umuntu ugira akarengane kubera ko ari umugore akagira akarengane kubera ko wenda ari ubwoko bw'urunaka noneho wenda akagira akarengane kubera ko aturuka muri mu karere runaka urumva ko umuntu ahura n'ibibazo bishobora kuba birenze ibyo udafite wenda izo nkomoko cyangwa se udafite izo kriteria ahura nabyo ibyo nabyo ni ibintu bikomeye ni naho twashingiye tuvuga duti reka dukore iki kiganiro aba bantu bafite ubwoko bwa kane cyangwa bwa gatanu sinzi uko twabyita aba bantu nabo bahuye n'ibibazo bikomeye bidasa nk'iby'abandi nabo babivuge bimenyekane noneho dushyire ukuri kuri ayo mateka kugira ngo turebe uburyo twakemura ibi bibazo iki niyumvise ari ngombwa kukivuga kubera ko ibibazo byose duhura nabyo muri make hari ahantu Ariane wavuze ati si abantu babibacengezamo gute babyemera gute abantu burya abantu bakora bitewe n'uburere bahawe bakora bitewe n'aho bakuriye kuko niho hagena imyitwarire yabo Alfred Kare yabivuze ntiyigeze agira impungenge cyangwa se ngo agire ibibazo mu gushakana n'umufasha we kubera ko bombi bari bafite uburere butigeze bubajyana muri ayo macakubiri cyangwa se reka mbyita amatiko wenda ababijyamo ntibakeke ko mbyita abanyamatiko ariko njye mbyita amatiko ariko urabona ko ubwo burere twakwita wenda uburezi muri rusange bushobora gutuma abantu ibyo bintu babirengaho ahantu bipfira rero ni hehe Perezidansi nigeze kubivuga bipfira yuko iyo abantu bageze ku butegetsi bavuga bati ubutegetsi turabugumaho gute ni gute tugomba kuri ubu butegetsi turawugumaho dufata igice cy'abaturage tubumvisha ko ikibazo cyabo giterwa n'ikindi gice cy'abaturage abarimo hagati ntakazi kabo ubwo bazikoca cyangwa se ubwo bazagenda babigwamo ariko mu by'ukuri bagamije kugundira ubwo butegetsi no kwikubira ubukungu bwose noneho ugasanga mu ntwaro bakoresheje harimo kwica ireme ry'uburezi kwica uburezi kugira ngo umuntu atabasha gutekereza ngo avuge ati ndigize mu gutekereza rero harimo ikintu Perezidansi yavuze karavuga ati njyewe noneho ndavuze ngo sinshaka kunyita imvange ibyo ngibyo ni uburenganzira bwe kandi harimo n'uburere cyangwa se harimo n'uburezi bwo kuvuga ngo noneho ibi bibazo banteye abantu njyewe ndabyamaganye ku giti cyanjye ni ukuvuga ngo niko kwiha agaciro niko kwigira nk'umuntu ari cyo wenda kigenda kibura muri sosiyete yacu ari nacyo kandi ibi biganiro byagombye kuganisha gukangurira abantu kwigira kwiyubaha kwihesha agaciro bya nyabyo bitari ukwihesha agaciro nka biriya baturiri imbere ariko ugasanga abantu bakomeje kurengana noneho ibingibi akaburyo bizatubera inkingi twavuga duti twese turi abantu duharanire twese kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu kubera ko twese turi abantu ibyo bintu tubigeraho nta kibazo tuzongera kugira ubwo rero ikibazo ngewe nagerageza mbaze abatumirwa bacu bombi wenda na Imbirasi niba twumva na wenda kimubaza muri ibi bintu murabona ko ubwami
kugiye cy'ubwami hari akarengane kari gahari ariko nziko mutabayeho kugiye cy'ubwami ariko wenda ababyeyi banyu cyangwa se ibisekuruza byanyu byabayeho icyo gihe kuri Repubulika ya mbere ya Kayibanda ibibazo byarakomeje kuri Repubulika ya kabiri ya Habyarimana ibibazo byarakomeje ndetse n'ubu ngubu kuri Repubulika twita ya gatatu ya FPR iyobowe na Perezida Paul Kagame ibibazo biracyahari by'amoko ndetse noneho nanubwo reka tubivuge ko twavuze ko tuvugisha ukuri ndetse n'abitwa ko bashaka guhindura ibintu n'abitwa ko bashaka impinduka mu gihugu n'abitwa ko bavuga bati ibibazo by'amoko byo gutandukana biraturembeje reka tubivemo nabugenda ubona ko bashyigikira cyangwa se bashaka kurema ubundi bwoko bw'abanyarwanda bumva ko ari umuti wakemura ibibazo dufite none yaba Prudentienne yaba Alfred yaba Emera muri uyu mwuka ukomeje udahagarara muri uyu mwuka ukomeje mwebwe mwibonamo gute aka karengane kabakoreweho kuva kera harimo n'akataravuzwe kuko abantu bavuga nyine ibintu biri majoritaire kenshi cyangwa biri totalitaire nubwo ngo turavuga abatutsi cyangwa tuvuga abahutu ibi ntabwo tubivuga muri uyu mwuka turimo ukomeje mwarabayemo kuva kera ariko ukaba ugikomeje n'ubu ngubu ibintu mubyibonamo gute mubona umusanzu wa experience mwanyuzemo nubwo wenda experience ziba zitandukanye ariko mufite experience mwanyuzemo mubona umusanzu wanyu bitewe na experience mwanyuzemo waba uwuhe kugira ngo iki kibazo cyo kutubaha uburenganzira bwa kiremwamuntu abantu bitwaje amoko ataranabayeho cyangwa se atanabaho mubona umusanzu wanyu waba uwuhe kandi mubona ibi bintu bitewe n'ako karengane mwahuye nako mubona mumeze mute mubyitwaramo gute mubona bibahangayikishije mu buryo bugeze hehe Alfred yigeze kubikomoza ariko ndagira ngo tubivuge tubijye mu mizi noneho nsubize ijambo Ariane kugira ngo dukomeze ikiganiro murakoze Ariane mbere ko icyo kibazo tukinjiramo wifuzaga ko nagusubiza ku cyo wari wambajije ko noneho nta deranjoma ngifite oya no wari wagisubiza wari wabashije kugisubiza kuko wanagisubije na cya gihe wakoraga introduction winjiramo ya usibye ko hari ako wavuze uti ibyo bibazo byari by'abandi bitakurebaga birasaba ko nakumvise nabi ariko nashakaga kukubwira ko ibibazo nari naraciyemo nanjye numvaga bindeba mu by'ukuri numvaga atari by'abandi ntabwo navuga ngo byari by'abandi kuko icyo navugiraga ni kote positifu wabikuyemo kuko nimba wara umuryango wawe waragize ibyo byago bitewe n'amoko noneho ukabikuriramo bibona kuko wavuze iki hari aho navuze ngo avuga tunga ubusimboza amakosa ariko ugakundana nawe ni ukuvuga ko hari ahantu wabashije mu mutwe wawe tuvuga uti iki kibazo ni ikibazo kireba ntabwo kireba Mike kirareba abandi ntabwo ari Mike wakoze ibi icyaba kivuze gatozi naho nashakaga kuvuga ko nuko nk'uko byagenze urakoze ariho experience zanyu zigomba kutubera urugero byaba ubu byaba n'iki gihe na kera abantu bakajya batandukanya ibintu icyaha mu wagikoze icyaha ntabwo ari ubwoko niyo mpamvu navuga nti ibintu kubona mwara abantu bajya mu miryango donc abantu bagashyingirana ni ikintu kiza cyane cyo cyerekana ko ntabwo umuntu aba yashyize ubwoko amakosa y'umuntu kuko umuntu nta bwoko bwica nta bwoko bukora amahano ukora amahano ni umuntu ku giti cye n'indi ku giti cye ngaho ashyire ikibazo wabajije abantu bagusubiza duhere kuri Alfred Petet yego ntacyo bavuze ko twatangira Ariane kukwibutsa ko ngomba no gucunga igihe dusigaje hafi nk'iminota 45 noneho ubwo twakomeza ikiganiro tugusha ku ngingo kandi abadukurikiye tuzi ko bagikunze cyane turaza no gusoma komantere baduhaye ariko noneho Ariane sinzi n'ubunyemereye wenda niho ntakwimye ijambo cyangwa ntakwibye ijambo twabwira n'abadukurikiye ko hazabaho n'ikiganiro cya kabiri ndetse ibiganiro bishoboka byose bizaba kuri iyi ngingo kugira ngo tugire aho duhurira murakoze ubwo
ubwo ndahita mbwira n'abantu bose bashaka kuzinjira muri iki biganiro by'amoko kuko turabasaba rwose ko abanyarwanda tubiganiraho nta gutinya nta kuvuga bandikire bakurikije adresse babahaye hariya abashaka kuzashaka kwinjira muri ibi biganiro bazaze kuvuga nta kibazo. Alfred Antoine noneho wasubiza ikibazo cyashire. Yego, okay. Murakoze nari ntangiye kugira impungenge kugerageza kuzamura ijwi gutya muranyumva? Turakumva ya gutya. Nari ntangiye kugira impungenge ko ikiganiro kigiye kurangira ntavuze. Murakoze kuba munsubije akanya ngo mvuge. Mu by'ukuri niba numvise neza ikibazo cyashire yabazaga ati ese ibihe turimo ubu bibayemo umute mwebwe ngira ngo ni nk'uko nguko cyari kibajije niba kibeshya. Nibyo yego nuko nibyo yari akibajije. Rero ibi bihe nyine tubinyuramo nk'abanyarwanda ibyo bose ariko ntibibuza ko umuntu agira ubona ibintu ku giti cye nuko abyumva. Kuva tukinatangira rwose twabonye yuko iki kibazo kidasobanutse cy'amoko abanyapolitiki birirwa buri gihe bagishyiramo bakenyegeza kugira ngo bakunde rimwe na rimwe bagume ku butegetsi cyangwa se bagire abo bigarurira. Ariko njyewe icyo nabwira abantu ibyo ngerageza gukora ku giti cyanjye ndetse nasangiza n'abandi, ngerageza gukora ubushakashatsi ngo nsobanukirwe menye aho wenda iki kibazo cyaba cyaraturutse, ndetse ngire nanigireho uko nakitwaramo neza kurusha uko nkitwaramo. Ibyo byose rero bituma ntago njyambura kwegera umuntu cyangwa se kubana n'umuntu cyangwa kuganira n'umuntu cyangwa kugira icyo propose umuntu uko twakorana kubera ko ngo ari uwo mu bwoko ubu n'ubu. Ntago ku giti cyanjye njya nkunda ko abantu mu biganiro basa n'abakora apologi y'amoko twebwe turi beza cyane turabo muri ubu bwoko turegira gutya oya ntabwo mbikunda cyane. Ariko nk'umunyarwanda ndetse rimwe na rimwe ukunda gutebya ntago nabura kuvuga ko siritu njyewe n'umufasha wanjye hari igihe tukanyuzaho tugatera urwenya tukasa n'ababigira banari ibintu by'ibibazo by'abanyarwanda by'amoko tukabigira ibintu bigomba to gutuma wenda twaseka cyangwa tukiga uburyo tugomba kubinyuramo neza aho kugira ngo tubinyuremo bidutandukanye n'abantu. Hagati aho ariko tukaba turi n'ababyeyi dufite abana b'abanyarwanda tugomba kurera kazakura ari abanyarwanda b'abantu aho kugira ngo bakure ari abanyarwanda b'abahutu cyangwa abatutsi cyangwa abatwa. Dufite inshingano ngewe uko mbibona dufite inshingano ikomeye yo kubasha kwigisha abana bacu muri ibi bihe icyo bagomba kumva n'icyo bagomba kwemera n'icyo bagomba guha agaciro n'icyo batagomba guha agaciro kugira ngo batazaba batazaba abantu abahezanguni bataza abantu bakundwakaje ubwoko bumwe muri bwa bwoko bubiri navuze mu Rwanda bwigize n'icyomotsi kurusha ubundi bukumva ko burutana hagati yabwo cyangwa se buruta ubundi busigaye batagira ubwo bakundwakaza kurusha ubundi cyangwa ngo bange ubundi. Oya, kubasobanurira amateka uko twayize tukabereka ko mu by'ukuri niba hari amakosa yakozwe n'abantu bamwe ku ruhande rumwe atagomba kwitirirwa abandi kuko ababi baba hose n'abeza bakaba hose. Iyo rero ni inshingano itatworoheye ariko twumva dufite
ndanafatiraho nsabe ko abantu batwumva bazatufasha bakatugira inama kutubwira bati abana tugomba kujya tubarira gutya tugomba kujya tubatoza gutya nkanjye ngiye ku giti cyanjye nkuko nabivuze ndi umubyeyi ariko umwaka utaha imfura yanjye izagira imyaka gye nari mfite igihe jenoside yakorerwaga abatutsi mu Rwanda umwana ngomba kuzamusobanurira amateka nkamubwira nti igihe nanganaga nkawe habayeho ubwicanyi hari abana nabishwe ariko ngomba kubisobanura ku buryo atazavuga ngo abahutu oya ahubwo azamenye yuko hari inkozi z'ibibi ndetse zinavanze nako iyo mvugo reka tereke nako inkozi z'ibibi ndetse zo ku mpande zombi cyangwa se eshatu zari zihanganye zose zishoye mu bwo bwicanyi ni inshingano rero dufite uko ibihe bigenda bigorana mu Rwanda nako natwe ndetse bitugora kubinavigamo cyangwa kubinyuramo turi no kurera umwana twifuza ko yazaba umunyarwanda w'ejo w'umuntu aho kugira ngo abe umunyarwanda wibona muri ayo moko adafite icyo ashingiyeho kandi abanyarwanda batayirinze yazabamarisha rero ni icyo ngicyo navuga biratugoye rimwe na rimwe rwose hari imvugo ziri zibabaje zikoreshwa ariko tugerageza kuzirinda no kuzinyuramo dutoza abana bacu neza urakoze urakoze atredi kuri iyo message nziza haya abantu nizere ko ni challenge mufite mu muryango none uyu mufite nabana ukurikije na ukurikije nibyo mwumva hanze nababwira nkubwo ati uko kwa kuvuka kuri umugabo w'umuhutu urumuhutu abandi bati umututsi donc ni gute uwo mwana ukuriye mu muryango pidansiyeri atubwiye ibibazo yagize kubera ko bamushyiraga ahangaha ariko nk'uwo mwana we utibona hanze ubona kandi nibyo ni challenge mufite kuko sosiyete yacu igabanyijemo ibice bibiri biteye ubwoba ndaza kubivugaho kuko mfite igice cyo kuvuga kuri aya moko ndaza kubivugaho kuko nimwe batumirwa ntabwo bashaka gufata ijambo ariko ndaza kubivugaho urakoze cyane kuri experience uduhaye mbere yuko mpa Emerance na Pidasiene kugira ngo basubize ikibazo cya Ashire ndagira ngo mpe Ashire akanya aseme komanteri arambwiye ngo kuri radiyo basoma komanteri ntabwo nari nzi ntabwo nari nzi ko kuri radiyo bavuga komanteri bazi Ashire bazi donkopiyo hari abantu batwandikiye bafite ibibazo byinshi kugira ngo ubashe kubasubiza n'abashaka kuzaza kuri radiyo kuvuga kuri iki kibazo nabo bazaza Ashire ijambo ni ryawe dusomere komanteri zagiye zivugwa yego urakoze Ariane ntabwo ndi butinde ariko ntabwo ari komanteri nyinshi cyane ariko ndabona abantu bakurikiye iya mbere niyo witwa niyo Mugaba Samuelson yavuze ati nizera ko mu moko yose abaho ku isi agabanyijemo ibyiciro bibiri abeza n'ababi amoko agabanyijemo ibyiciro bibiri abeza n'ababi ati ese amoko abaho ubundi aribaza ati none se umuhutu ni muntu ki umututsi ni muntu ki none se abo bose ntibahuje amaraso atukura arongera ati ni munsobanurire urakoze niyo Mugaba ubwo tuzagenda tubisubiza kubiganiriza aba byinshi kuri iyi ngingo haje n'undi twa ngo Eraste Iyamuremye we yabajije ati ese umuhutu warongoye umututsi kazi n'umuhutu kazi warongowe n'umututsi nyuma ya 1994 ko bose bahari mwabahaye ijambo ngira ngo ahangaha abashatse ijambo bose twari bahaye n'abagifuza rwose babitubwira tuzaribaha cyangwa se turaribaha arongera ati kuki mutumva ko umuhutu kazi warongowe n'umututsi nyuma ya 1994 basaza be batabirwanyije bo ibi ngibi nabyo ni ibyo kuganiraho ntabwo abantu bakoze experience ariko ni byiza ko bitumenyesheje ariko nk'uko nabivugaga byaba byiza abantu nyine baje mu kiganiro bagatanga experience yabo byadufasha twese indi komanteri yakoze nyine Erasti Iyamuremye yavuze ati intwaro y'amoko Ariane niba uzi neza u Rwanda yari iturufu ikoresha nande nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na kabiri n'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu
ubwo hano Ariane bakubajije gusinzwe ikibazo cyumva neza cyakuri uyu muntu cyo twakora no kumutumira mu kiganiro niba abishoboye akazaza nawe agatanga ibitekerezo bye ndumva zari zo commentaires twakomeza ikiganiro nibutsa ko dusigaje nk'iminota 40 murakoze ya donc kwisa irasi yamuremye ndabona afite ibibazo byiza byaba byiza aje mu kiganiro ça serait très intéressant kandi wenda mu biganiro muzakora ugatumira bari abantu yavuze ati umuntu warongoye umutukazi n'umutukazi warongowe n'umututsi nyuma ya 94 bose bahari mwabaha ijambo ibi biganiro birafunguye nizo ariko raditeme mwemwe yako bifunguye kuburyo abantu bose baza bakavuga iki kibazo bakakivuga uko kiri arakoze cyane na niyo mugaba amarembo ya raditeme arafunguye ku bantu bose rwose bumva ko uburenganzira bwakira mu muntu ari intavogerwa yakoze hanyuma dukomeza ikiganiro ubwo donc ku kibazo cya Chile Prudentienne na Emerance tugende vuba vuba ariko kugira ngo tutaza kurenga amasaha tukarambira abantu murakoze ubwo umwe muri mwebwe Prudentienne wafata ijambo kugira ngo usubize ikibazo cya Chile murakoze ndumva Ashiria tubajije uko tubaho mu bihe nyine turimo ikindi nuko yadusabye n'ubuhe mu muganda twatanga mu by'ukuri ndumva ntacyo narenza kuri Ashire na Alfred mu bintu bavuze n'ibintu bifatika bifite ireme ku buryo gihe ndumva nta kintu nakongera gusubizaho mu byo muri ibi bihe turimo usibye ko mu bihe turimo yewe mbona bimaze gutera indi ntera ikabije kuruta uko byari bimeze mbere ya 1994 ubwo twadiringaga n'amoko ya Hutu na Tutsi ubu hariho amoko arenze 10-20 kandi ubutegetsi nk'uko mbivuga niba bukomeje bukabirebera abantu bazongera bajye bahora barwana mwarabibonye uko abantu batangiye kujya bagira baterana amagambo umwe yite mu by'ukuri muri sosiyete yacu hari ikintu cyo kutubaha ikiremwa muntu no guha uburenganzira bw'umuntu uko ashaka kubaho n'uko ndashaka kubaho yewe birambabaza kubera ko iyo umuganda ngomba gutangira wa mbere kansimbuke njye ku muganda umuganda ngomba gutanga ni ukuvuga ukuri kw'ibyabaye ntaho mbeshye ntawe ndengeye ntawe mbereye mu by'ukuri kandi noneho ibintu nkabivuga uko biri n'amazina yabyo nizera ko ibintu birimo bizageza urubyiruko rwacu imbere ni ukuntu amateka y'u Rwanda arimo agerageza gushishwahishwa nk'uko Ashire yabivuze umuntu ashaka ko amateka ajya mu buryo abishakamo ibyo ntibishoboka tuvuga amateka uko yabaye n'uko byagenze byose rero ngahamagarira n'abantu kwiga kugira ubwabo uburenganzira kugira confidence na self-esteem bakumva ko niba njyewe ndi njyewe ubuzima bwanjye n'ubwanjye ntawuza kuntontorora ndashaka kuba icyo ndi cyo winyita amazina nk'ibi bintu byo kwita amazina mu by'ukuri iyo twicara hano tukavuga amoko ya Hutu na Tutsi muri iki gihe ntabwo ari cyo kibazo kinahari ubu se nk'ubu ko tuvuga Hutu na Tutsi ngo ni mvange reka njye mbasubiriremo nakoze akantu gatoya nimba munyemereye ubu hari amoko y'abanyarwanda icya mbere gitangira abatutsi abahutu abashigajwe inyuma n'amateka aribo bitwaga abatwa ari nacyo kimbabaza kuko ubutegetsi bujyaho kugira ngo bushake ikindi bwakora bukajya gushaka uko bita amazina abantu aba bantu bihitirwaga abatwa baje ngo abashigajwe inyuma n'amateka hari imvange ngo noneho naje kubwirwa ko ziri mu moko abiri imvange z'abahutu imvange z'abatutsi hari abavantara hari abacikacumu hari abatacitse ku icumu hari abahigwaga hari abatahigwaga hari abasope abasajya abajepe abadubayi abatizede interahamwe ibi bintu rero ubutegetsi buriho abavantara mwarabonye iki kintu cy'ubuvantara ukuntu gisigaye cyarashyushye ubu butegetsi rero burikira bukabirebera nibudahagara ngo buhagarike abantu kwitana amazina muri ibi bintu kuko njye umuntu wanyita umusope cyangwa umuvantara twabonana abantu rero bige umusanzu ntabwo bige kwihagararaho ariko ntagire ubifata nabi ariko
Uchamagane. Winyiti bintu wasimbaye ibintu by'ubukoze n'ubusajya byashyizweho n'ubutegetsi ariko si niba ukuntu mpamvu ubutegetsi uyu munsi bwemera ibizina byose bikitwa abantu niyo musanze yeye ntangaukwamagana ibizina kuko nabyo karame reka nguce mu ijambo aho ngaho uravuze uti ubutegetsi hari igihe ubutegetsi aho burengana reka nkubwire ntabwo ngiye kukubeshya ntabwo mvuga ngo uranyita umusope kugira ngo mbikoreshe nanga uwundi muntu ariko hari igihe iyo umuntu anyita umusope atabwira umuntu wabaye i Rwanda numva ari byiza ariko aho ni njyewe ariko ntabwo ari bya bindi byo kugira ngo bankure mu bandi ndashaka kukubwira ko hari igihe ubwo tujya tubivuga muri saro ariko ntabivuze ku mugaragaro ntabwo ngira ngo twite na by'ibyiciro niyo abantu babikoresheje nabi cyangwa bagiye kubikoresha politiki kugira ngo bajombe abandi ngo Ariane nanjye hari akantu gato nshaka kuvuga ntaguciye ariko reka tukurangize ndaza gusaba twanze ubundi gusa warangize perezida Sele kandi ntitumuniganwe ijambo ariko ndagira ngo umusanzu njyewe ngomba gutanga muri ibi bintu nk'uko nabivuze ni ukuvugisha ukuri kw'ibyabaye nkavuga amateka uko yabaye ubundi nkamagana umuntu wese wita umuntu ashaka ko ibi bintu nibyo iyo utangiye gushyiramo amazina abantu nibwo watangiye kubavangura uravangura abantu nguriya ni umusope nguriya ngo mwabonye ibintu byitwa ubuvantara muri iki gihe ukuntu bishyushye kandi bibabaza abantu icyo kintu utabirebye abantu utarebye neza ubutegetsi ntabwo burengana ariko bubereyeho guhosha amacakubiri yose abaho kurebera abaturage bakababwira ese ko bababwira ngo wijya kuragira mu gisambu ngo ni bibi ibyo bakajya wabonye abantu bakubita ejo bundi kuki batababwira ati amazina mwitana bizajya igihe musubiranemo umwe yumve ko atari kimwe n'undi kuko ari umusope undi ari umusajya undi ari umutidede ibi bintu ubutegetsi ntibuhaguruke n'abanyapolitike badufashe babirwanye kuko ibi bintu nibyo bitangira amacakubiri uzareba muri ejo bundi abantu yenda hagize ikiba ntawe uzamenya uwica undi kuko azamwicira kuko ari umusoko azamwicira kuko atarokotse azamwicira ibi bintu bigomba gucika ajya musanzu wanjye ni ukubwiza umuntu ukuri ntihagire amateka abeshywa kandi hari umuntu yazi ntihazagire umuntu wishye ikindi kintu ni ukubona abantu muri iki gihe nibyo nahoze mvuga ubutegetsi bujyaho bugakora ukuntu hari abantu bavictimiza bagira ba vigitime noneho bagasigara ba bandi bagize ba vigitime bagasigara bimunyamunya bajya ahantu kugira ngo yenda barebe uko baba baroretede kuri urwo ku ruhande rw'ubutegetsi nk'ubu ngubu urahura n'umuntu ukumva arakubwira ati nyamara ati njyewe ndi n'imvange arimo atiti ati njyewe burya ndi n'imvange ati hari icyo mupfana n'abatutsi ati nk'uko batabizi iki ni ikibazo gikomeye cyane uvuze cyo kwishushanya kirahari ariko njyewe hari ikintu ntemera abantu bagomba kuba fiyeri y'ibyo bari byo ndaza kubivugaho ubwoko ntabwo ari bubi umuntu agomba nk'ubungubu hari umwana ujya umbwira we nawe aravanze riki ati ibyo bintu byanyu ntabwo ushaka kumva akabitera ishoti hari uwundi nzi we bya bimingo by'abanyarwanda ngo kora kuko ari umututsi ngo ugara w'umututsi ariko we yanze kuba umututsi yahisemo kuba umuhutu ku bwoko bwa nyina kubera ko ise wenda yagiriye nabi nyine hari abandi nibyo nakubwiraga reka umuntu ahitemo wiza kumpitiramo Ariane nakoraga komantari gato cyane kuko hari ibintu twavuze ngira ngo dushyire muri kontekste hari ibintu iyi leta yazanye byo gucamo abantu ibice ibyo ngibyo amaleta yose yarabikoze n'iyingira zikabikora ikanabyongera igashyiramo ni byinshi cyane ariko noneho akarusho gahari ubungubu ariho perezida Sena avuga ati ko noneho bikabije nuko akenshi usanga nk'abantu batavuga rumwe na leta cyangwa se bayirwanya bavuga bati turarwanya amacakubiri mu gihe urwanya amacakubiri ukitwaza amacakubiri leta yazanye kugira ngo nawe ngo ubone umuti cyangwa se ngo uzane umuti ku bibazo abanyarwanda cyangwa abaturage bahura nabyo je suis désolé ntabwo twatinye kubivuga nawe uba urimo gukina uwo mukino w'iyo leta ndetse nta n'icyizere wampa
ko umaze kubona iyo DMI umaze kubona izo nzego z'umutekano uzikontrola nta kinyemeza kutazajya uvuga ngo uriya avuze ibyo ntemera numuvantara mu murangize cyangwa mu mushyire muri prezida cyangwa se nahunge nahunga aho bihera kutuntu duto cyane abantu batangiye bitwa inyenzi cyangwa biyita inyenzi ariko muri 1994 turabizi ukuntu abantu bahigwaga nguriya ni inyenzi ngo inyenzi igeze ahantaha umuntu agahigwa kubera ko yasizwe icyo cyasha iyo ufashe umuntu ugatangira kumwita ibindi bintu bitari umuntu ubutangiye amacakubiri kandi amacakubiri nta kindi ateza atari amakimbirane no kuvutsa abantu ubuzima bwabo cyangwa uburenganzira bwabo niyo komantari nagira ngo nkore gato murakoze umuntu arashaka ahantu yishyira kugira ngo aburere abe yumve ko hari aho ahuriye na bwa butegetsi akajya hakaba n'umuntu yenda waba waragize ibyo akora akagaruka ati burya baranambeshye nta na jenoside nakoze ate se nayikora kandi ndi imvange imvange what does mean imvange ntanavuga imvange muri 1994 nta mvange zariho nk'uko twabivugaga hari abantu bitwa ngo izo mvange hari abahutu b'imvange nibo bajyaga guhiga abatutsi nibo bajyaga guhiga b'abatutsi bitwa ngo ni imvange z'abatutsi ni bamwe muri bo bifatanyaga n'interahamwe nanone kimwe nuko hari izo mvange z'abatutsi zarokotse ni n'abatutsi bakajya gufatanya n'abasirikare bamwe ba FPR bakajya guhiga abantu bakabica so ahantu hose hari amakosa nimureke tuyungurure abafite ibyaha bajye hariya ariko be gukora baduteza akaduruvayo ibyo bintu byo kuza kwita amazina abantu duhaguruke tubice nibyo bizana amacakubiri murakoze urakoze perezidansiyene kuri iyo intervansiyo yawe noneho ko tugiye vuba vuba turi kutugenda ku musozo emerance nagira ngo usubize ikibazo cyashire hanyuma ndaza kubaha akajambo ka nyuma kugira ngo turangize ikiganiro urakoze cyane Ariane ashire yakubajije ati niba nibuka neza ati nibona mute reka abari icyo ngicyo ntera ndabivuga mu magambo make njyewe hari ibintu ahari ntandukanyeho n'abandi Ariane ndumva usa n'ugikomojeho numvise tusa n'ugihuje yenda sinzi niba aricyo washakaga kuvuga ariko nashakaga kuvuga ngo njyewe ku giti cyanjye iyo bavuze ngo umututsi cyangwa se umuhutu cyangwa umutwa njyewe rwose ibyo ntabwo numva ntacyo bintwaye ntacyo bintwaye ko bavuga ko umuntu avuga ko ndi umututsikazi nta nicyo bintwaye ko navuga umuntu ambaza akambaza turi bwoko ki kuko abantu benshi n'abanyamahanga bazi ko mu rwanda hari amoko atatu ngo numve ko mfite isoni zo kuba navuga ko ndi umututsikazi njyewe mu by'ukuri ikibazo aho kibona ni ukumva yuko niba uri umuhutu cyangwa uri umututsi cyangwa uri umutwa yuko hari taseri ubwo bwoko kuba uri icyo ngicyo uri muri ubwo bwoko biguha birenze izundi aho ngaho niho yewe ngera nkavuga nti kuba ndi umututsikazi numva njyewe numva hari ahantu ikintu cyo kuvuga ngo ubefata mu bwonko bw'abanyarwanda ubabwire yuko nta moko ariho numva kuri iyi generasiyo yacu wenda bidashobora no gusohoka kuko umuntu wese azi ko ari umututsi undi azi ko ari umuhutu undi azi ko ari umutwa ariko si byo ngibyo ni nk'uko wambwira ngo ndi inzobe cyangwa ndi urukara umwe ati ni inzobe undi ni urukara ibyo ngibyo ni ibintu udashobora guhindura kandi nta na avantaje byagombye kuguha cyangwa se ngo bikugiremo kurenganywa kubera yuko uri kimwe oke aho ngaho njyewe ashire ni uko nguko njyewe nibona icya kabiri sinzi niba icyo ari cyo gisubizo ashire igihe yatandagaho ariko ni uko gishubije yenda adasobanukiwe nakwisobanura nanone ariko icya kabiri reka mvuge umusanzu wa experience nanyuzemo umusanzu natanga ni uwuhe kubera experience nanyuzemo ikintu nabonye njyewe kimfasha ni uko nkunda kuba uwo ndiwe bijya kumera nka cya kibazo cya mbere numva kuba ndi umututsikazi warongowe n'umuhutu ari ibintu bitanteye isoni
habwo binteye isoni numva donko njyewe numva neshejwe n'icyo ndicyo kandi neshejwe n'amahitamo nakoze nababwiye yuko kugira ngo ngere kuri ayo mahitamo nahuye n'utubazo kubera nyine influence ya sosiyete tubamo ni n'amateka yacu mabi twagiye ducamo ariko aho mariye gufata decision nahise numva nejejwe n'icyo ndicyo ntafite isoni zo kuvuga icyo ndicyo cyangwa se no kuvuga ko narogwe n'umuntu tudahuje ubwoko iki ngiki cyo nkivugira ni uko hari n'abandi bagiye babigarukaho ni uko iyo utangiye kugira ipfunwe no guterwa isoni n'icyo uri cyo nibwo utangira gukora ibikorwa bishobora kugenda kuri za extreme ushaka kwerekana yuko burya abantu bakwibeshyeho yuko ibyo ngibyo evidansiyene yavugaga pa aho rero njyewe icyo nakigiraho abantu inama yuko ishimire kuba icyo uri cyo kandi ntuterwe isoni n'amahitamo wakoze icyo ngicyo ndumva nacyo nkirangije icyo ashire yabajije ati nk'abantu n'ubu ubona bagishaka gukoresha imvugo zitandukanye abanyarwanda abo bantu barambabaza cyane kuko njyewe mbona abo bantu basa naho bakabona yuko amateka yacu ari mabi ese ibibazo twahuye nabyo bishingiye kuri izo diviziyo kandi njyewe ndumva nta n'ikindi kintu ndi bwongereho mu by'ukuri kuko ushatse waza kubwira abandi urakoze mehanse ubwo ndokubwo n'ijambo urangirijeho none hari uwundi muntu wifuje kuza kuvuga yatwatse ijambo reka tubimuhe ni tabitagwiza ijambo ni ryawe tabita uratwumva tabita ntabwo tukumva uriho uravugira kure tabita ariyane ndumva wenda wakomeza noneho aho ibyuma biza gutunganira bikaza kwinjira niba atakumva reka dukomeze ndashimira abantu abatumirwa bacu ibintu batugejejeho mwabyumvise atureza tuba naribaza ati ayo moko ubundi niki ava hehe nta maraso y'abatutsi abaho nta maraso y'abatwa abaho ay'abahutu ntayabaho pridansiye nati winshyira muri izo kategori ndafata ibyo nshaka ikintu kibabaje muri ibi bintu byose nabumvise mwese mukurikije n'amagiriyanse mwagiye muvuga ubu bwoko njya mbwita ngo ni folikorike nta kintu na kimwe ufashe na hano ubwo buri muri adeni yacu uvuga uti niyo ufata ngapima umuntu ndasangamo ko ari umuhutu cyangwa ndasangamo ko ari umutwe cyangwa ndasangamo ko ari umutwe ariko ni ibintu biva kure cyane yabayeho ntabwo dushobora kuyasiba yabayeho hari igihe igeze genda nanayagereranya na no mu gihe cy'ibwami mu bafaransa abo bitaga renoble abandi bakabita le bourgeois abandi le hotelier ariko bagezeho barabirenga natwe babihaye amazina babyita abahutu babyita abatutsi babyitwa n'abatwa tugomba kubana nayo nicyo kibazo dufite noneho aho byaje kubera bibi cyane ntabwo ari ukuvuga ngo turi abahutu turi abatutsi gusa noneho yagezeho akoreshwa n'abategetsi bose baba nta butegetsi na bumwe butigeze bukoresha aya moko mwabonye ko aho byatugejeje kubera ko tuyafite ntabwo nimba uvuka batira umututsi undi ati ni umuhutu undi ati uri imvange nubwo ntabishaka ntabwo dushobora kuyareka turagendana nayo noneho
icyo mvuga ntabwo kiri ntabwo ari kwitwa umuhutu sino kwitwa umututsi sino kwitwa umutwa kuko unanabishatse wavuga uti ntabwo nshaka kwitwa umututsi ndenge kwitwa umutwa nkuko Prudentiel yabivuga gati ndashaka kuba icyo nshaka ikibazo cy'ubwoko ikibazo bw'abantu bakoresha kugira ngo urenganye abandi nuko haba habuze igihugu kigendera ku mategeko nkawe nimuvuga ijambo sopetya nkunda kubiteramo igiparu nkavuga ngo giye utanyise umusopetya twabipfa nkunda kubiteramo igiparu asiro ararakara nushakurakare ariko igihe mfashe kuvuga ngo uri umusopetya noneho nkavuga ngo kubera ko ndi umusopetya abasopetya ni bo bonyine ni bo bitangaza ni bo beza ni bo bagomba kubona ibi ni bo bagomba kubona ibi abandi bose aho ngaho nta nubwo nagombaga no kuvuga bagomba guhita bafunga ako kanya kubera iki mfashe ikintu niyitiriye kitanabaho kuko nibyo wagihimbye kuvuga ngo ndi umusopetya ni ibintu bahimbye biranatuma tunabona n'ubwa bwoko uko bwanaje bagomba kuba barabihinze nk'uko bahimbye ubusopeke nk'uko bahimbye abasajya nk'uko bahimbye ibyo bintu byose iyo ngafata ikintu nihimbiye nkagikubitaho noneho nangiza nkagikoresha kugira ngo ndenganye abandi nagombaga gufungwa kuko ibyo bintu ntabwo byagomba ariko nishaka kubyita ngashaka kumva ko ndi umusopeke andi fiyeri dorete nabivuga ariko mu gihe bigiye kwinjira mu buzima bw'abandi cyangwa kurenganya aho ngaho bamfunge naho ngaho nashaka kugira ngo muranyumva noneho sorry singuciye mu ijambo uranyumva Ariane mwambuze reka ndangize no ndaguha ijambo yego nagira ngo gusa numve ko munyumva that's all okay go ahead ubu turakumva noneho icyo nshaka kuvuga ni uko hari n'abantu tujye tubiteramo igiparu hari nka kwa kundi bavugaga ngo amazina ngo harimo uw'imana ngo nayo abahutu noneho ugiye nkababwira nti no ibi ni ukubeshya mu muryango wanjye dufite uw'imana dufite mukamana noneho umuntu akara abiteramo igipara ati yana waratubeshye wowe ugomba kuba uri umuhutu kazi doho turi kubiteramo igiparu ku buryo ushatse waba umuhutu ushatse waba umututsi hari n'umuntu maze gusoma mu kanya komanseri ariko y'ahandi umuntu avuga ati aba bazungu baje mu rwanda bashaka kuza kuba mu rwanda bagashaka nationalite ati biberaga batwa kubera ko ibyo bintu by'amoko by'abahutu n'abatutsi byabateshaga umutwe nibyo kurasha kutwerekana ntabwo ikibazo ari ubwoko nushaka kuba umuhutu fiyeri y'uko uri umuhutu ushaka kuba umututsi fiyeri kuri umututsi ushaka kuba imvange fiyeri kuri imvange iki ntabwo ari cyo kibazo n'umusopi kiba fiyeri ibyo ntabwo ari ikibazo niyo ubikoresheje kugira ngo urenganya abandi nashaka kugira ngo nze kubaha kugira ngo murangize ariko nashaka kuvuga kandi kantu ikindi nkurikije ibintu mwavuze ngo njyewe ndareba ama experience yanyu ko ubu bwoko bwanga bukatubera ikibazo kubera ko abantu babaheza nguni bombi babukomeyeho kandi kubukomera babukomeyeho kugira ngo barenganye abantu bagume ku butegetsi hari n'ababikuriyemo babisazemo bafite imyaka 70 bagikomeye kuri ubu bwoko bumva ko bari bo bagomba kumera gutya byanze bikunze none nari mvuga ndiho mbitekereza mbumva umuti w'ibi bibazo wenda ni no gushyingirana burundu noneho kuko burya iyo abantu bashyingiranye wenda byageraho bikazashira bivuga ko urugero mwatanze njyewe mbona ari urugero rwiza kuko na mwarashyingiranye abana banyu bakazakura badakurira muri ayo macakubiri ngiye no kubabwira ka egisperiyanse kambayeho muri iyi minsi uravuga ikintu bati wowe uriho uri umugambanyi ntabwo urengera ubwoko bwawe ntabwo ugira gute bariya n'interahamwe bakoze ibi n'ibi kuki uvugira abangaba n'ibiki byose noneho ugasanga njye ntabwo nirebye mubonye ko ndi umututsi cyangwa ko ndi iki ndiho ndavuga ibyo ntekereza ndiho ndavuga ibyo mbonye umuntu akabifata ibyo mbonye akabijyana ku bwoko hakaba abandi bavuga bati nta mututsi kazi arabeshya yaje kutuneka ntawamwemera ntawagira gute kubera yuko kwa ko ntavuze ibintu uko abishaka kuki utabivuze gutyo ni ukuvuga ko urabeshya ntabwo uri warenze ibintu by'amoko doko nawe agafata ibyo mvuze akabijyana ku rundi ruhande akabibona mu mboni y'amoko apusorima ku buryo hari ahantu nigeze kuvuga nti uzi ko nifuje kuvanga
ariko kivanje wacyanze ariko giye hari ahantu nkifuza kubera iki kugira ngo umuntu abureho ashira kuko kushira ha kuko nahabuye nabuye ejo sifye dorete ariko nuhashira kugira ngo ndanye abandi no ibyo ndabitanze ndabyanze ntabwo baburaho bagushira kuko none se sinasomye liste hari umuntu aje wundi wabisobanuriye ngo hari imvange z'umuntu mwabyenje nsimira cyane cyane Fredy kubera ko uri mutoya wakoze ubuzima bwawe kandi experience yawe ufite ushobora kuba ikindi ndagushimira cyane n'urugero rwiza wahaye urubyiruko n'abandi bakuru bakiri muri ibyo bintu ni ukubisohokamo kuko ndaho ubundi u Rwanda ruzashyira rujije ikintu kitanabaho none ariyo akantu gato cyane Oui. Kufata decisio ili korekt. Akana nataka kongerako kuri kiri ashire ya tubajiza timinibona mute akana ili nubuza vini uchize ikindi kino na tekeleze kufuga waliko niwa jiwe mubyukuri niibona mumunu abani bashobora kugirira icyizere kurenza abandi kubera yuko ntabwo akarengane kumututsi ntabwo kazanya vantaja kubera yuko je nange ndi umututsi kazi ntabwo akarengane nzabona abahutu barengana ngo numve hari icyo bishobora kumarira kandi mu muryango wanjye mfite abahutu mu by'ukuri nibona nk'umuntu uri net abantu bashobora kugirira icyizere kandi ushobora kugira contribution ikomeye cyane muri mu mpinduka dukeneye mu gihugu cyacu ako niko nashakaga kongeraho Ariane urakoze kandi ni nawe ubinyibukije kubera ibintu wari umaze kuvuga urakoze Merance akantu keza cyane uvuze afite nako karangiza nawe navuga ndaza buri wese umunota umwe urangiza none urakivugiye kandi ni keza cyane none ndagira ngo mpe ijambo Tabita hanyuma nyuma yo guha ijambo Tabita abandi basigaye ndagenda mbaha umunota umwe kugira ngo musoze mugire icyo mubwira abantu batwumvaga urakoze Tabita urakoze ibyawe murakoze muranyumva noneho ubu turakumva okay murakoze cyane nanjye simbatingira ndagira ngo mbashime iki kiganiro mwakoze ni ukuri mbikuye ku mutima ndabona ari itangiriro reka bariko mbyita ry'ubwiyunge nyabwo ni ukuvuga ngo hagati y'aya moko yombi abahutu n'abatutsi yakomeje guteza ibibazo n'uyu munsi hakaba hari ibibazo ndetse bikomeye muri sosiyete nyarwanda kubera ibibazo byakomeje gutezwa n'aya moko yombi ntarajya ku kindi reka mbanze by'umwihariko nshimire umutumirwa wanyu Robert ntabwo ari ibintu byoroshye ibintu yakoze nyuma ya Alfred Antoine ni ibintu bikomeye ahubwo bikwiriye no kujya navuga ni mu mateka muri biriya bihe kugira ngo umwana w'umuhutu waciye muri biriya bibazo yaciyemo ababyeyi be bari muri prizo bazira ubusa we yatubwiye ko baziraga n'ubusa bari muri prizo ariko akarenga akajya gushaka umwana w'umukobwa w'ubundi bwoko n'uriya mwana w'umukobwa
mukobwa wamwemeye ariwe madamu we uyu munsi nawe akamwemera afite ababyeyi muri prison ni ibintu bikomeye cyane dushobora kwibaza ko biri normal ce n'est pas normal ntabwo biri normal cyane cyane muri kiriya gihe babikoze reka nukuri jyewe mbashimire ahubwo ibi bintu byari bikwiriye gukorwaho ikintu gikomeye bikaba urugero rukomeye ahubwo bizajya bikorwaho n'ikiganiro by'umwihariko kuko ibi nibyo bizazana ubwiyunge bukomeye nyuma yo kuvuga kuri Alfred reka njye no kuri Emerance Emerance yabyoroheje peut-être j'espère ko yabivuze ahari mu buryo bukomeye mu gitabo cye ariko muri kiriya gihe nawe nubwo we yakoze ubwo bukwe inyuma ya genocide yakorewe abatutsi ariko muri kiriya gihe byari ibintu naho byari bikomeye cyane ku mwana w'umututsikazi namukoze mbere savi namukoze muri 1994 nibyo mvuga wabukoze mbere ya genocide yakorewe abatutsi ariko byari igihe gikomeye kuko hari inyuma ya 90 kandi 90 umuryango we wari waraciye mu bintu bikomeye cyane abenshi bashyizwe muri prison bamwe banavuyemo barapfa abandi barakubitwa bagirwa ibimuga abandi kongera kuri nyina wari umumama mukuru wakubiswe aramugazwa bimwe biteye ubwoba abandi bakuramo ubumuga ariko ibyo yabirenzeho nawe aremera arongorwa n'umuhutu yabyivugiye ati ntabwo byari byoroshye byari bikomeye ku mpande zose ndetse sishidikanya ko no muri famiye harimo abamucaga intege bakavuga bati bishoboka bite ko watinyuka gusanga umuhutu muri ibi bihe bishoboka ariko ndamushimira nawe ko icyo nawe n'urwitegererezo rukomeye cyane ruzazana cyangwa se rurimo ruzana ubwiyunge muri ubwiyunge hagati y'aya moko ikintu kibabaje ni ukubona no muri iki gihe nyuma y'imyaka hafi 30 duciye muri ibi bintu hakiri ibibazo noneho ahubwo ubona bikomeye ukajya ku mbuga nkoranyambaga ugasanga abantu baricararanga hari abahezanguni b'abahutu bakisanga batabatutsi wabamara ingoma karingwa ndagira ngo bibutse ko ibibazo atari abatutsi bose abatutsi b'abahezanguni nabo bakajya hariya bakisanga batabahutu baratumaze ndagira ngo namwe mbibutse ko ubwicanyi bwabaye bwahaye jenoside yakorewe abatutsi atari abahutu bose babigizemo uruhare nyuma rero nihuta Ariane nabyumvise igihe kirimo kirabajyana ndagira ngo suri nyakantu ubanza ari Alfred wakavuze cyangwa ni Pridantien umwe muri bo wavuze ati ese harya abahutu abatutsi bose twese ntabwo tuva amaraso amwe ariko reka mbabaze ese nk'ubu ugiye mu bitaro ukaremba uri umuhutu cyangwa uri umututsi harya ukageza igihe wahabwa amaraso bagiye kuguha amaraso uravuga uti nyaboneka nimba banze mubwira amaraso mugiye kuma niba uri umututsi niba ari ay'umuhutu n'umuyaga niba uri umuhutu uti nyaboneka bambarize rwose bambarize ikibazo ni ikibazo gikomeye cyane urakoze abantu ntibakanguke bamenye ko ari ibintu by'amafuti bituma urakoze cyane ibintu bikomeza kuduteranya aho tugeze aha reka mbabwire njyewe nkanjye ibi bintu bibaye ari nyuma ya buriya bwicanyi bwabaye igihe cya jenoside kana mazaba nabakagwa abake bakarira nyamara bana baratabaza barasaba ibitotsi abake barataka barasaba mahoro bati
twongeye tubasuhuje abakunzi ba radiyo iteme twe twagize akabazo tekinike ariko turagarutse nagira ngo rero nkumbwire Tabita akomeze aho yari ageze. Tabita, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane Ariane. Ntabwo ntinda cyane, nagira ngo mvuge ku kandi kantu k'imvange. Turabizi hano dufite Prudentienne imvange nkuko yabyivugiye abana bazaba abana bazavuka kuri bavutse cyangwa abana ba Freddy, abana ba Emerance. Ariko icyo nashaka kugeraho jistoma nuko ibyo bintu by'imvange tutagomba atari byo byagombye no ese izo mvange reka mbabaze izo mvange yewe ubanza mugiye kuvuga muti yabaye umufeministe kumva ngo umwana avutse ku babyeyi babiri umugabo tuvuge ni umuhutu umugore ni umututsikazi bati rero kubera umuco abana bagomba gufata ubwoko bw'umugabo gute gute kuki abo bana badafata ubwoko bw'umugore ko ari we watwise uwo mwana amezi icyenda yose akaba mu muriya ahubwo tabita hari n'ikindi utazi hari n'ikindi utazi ahubwo buriya arakwifasha ubwoko bwa nyina kubera ko nyina ni uzwi n'indi niwe ushinzwe ko isari se ibyo nabyo ugasanga ngo abana ngo ni imvange mbese ngo iwe ni iki kose ari uwo muhutu ubwo ni iki kose ari uwo mututsi yenda ni umutwa ntiwamenya so ibyo rero nabyo ugasanga byaraduteranyije ngo abana b'imvange ngo mwebwe ngo ibi bintu icyo nshaka kugeraho ni ibi bintu by'amoko nta shingiro bifite ugasanga ngo uyu ni muremure uriya ni mugufi nkanjye ndi mugufi ariko ngo ndi umututsi ubungubu nyamara hari abambona bakavuga ati uyu ni mugufi nkurikije uko nabyumvise hari umuzungu wigeze kubimbwira rero nkurikije ibyo nasomye ubwo wowe uri umuhutu urumva kubera uko ndewe urabona so cyangwa ngo amazuru harya hari uwavuze ati harya ayo mazuru yazanye iki uretse kwipfuna kuvamo ibinyira ari amato ari amanini n'ibinyira icyo nshaka kuvuga ni iki twagombye kuba purawudi y'ibyo turi byo ntibiduteranye nk'abanyarwanda niba uri umuhutu ukumva kuri we rwose ni byiza niba uri umututsi ukumva kuri we ibyo rwose ariko icya mbere tukumva ko turi abanyarwanda twese duhuriye ku rwanda rwacu kandi tugomba kubahana tugaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu abanyarwanda hari ibindi bihugu bifite amoko ijana ryose 70 kandi bakabana ariko twebwe ngo amoko atatu cyangwa ane dushyizemo n'ibyo bivange ntazi aho twabishyira ntazi uko twabyita ngo turaryanye turicanye induru ziravuze noneho rero twamaze kubona ko Ben Rutabana yigeze kuririmba ati ubwoko bwose buri mwimbwa n'abagabo twasanze mu bwoko bwose turimo abicanyi abahutu ari mwabicanyi abatutsi ari mwabicanyi ndetse ngo n'abatwaharabarikoreibyo ndarangije ibyo byose byagombye gutuma duhaguruka tukarwanira gushyira hamwe tukava mu bidutandukanya ibiduhuza nibyo byinshi ibi bintu by'ubuvantara numvisemo bivugaho tukabyamagana kandi twivuye inyuma kuko uriya muntu wavuye hariya hanze azibona ko nawe arimo yagezwayo kubera ko ngo yavuye hanze ibi bintu nibyo bitugejeje aho tugeze nibyo byazanye jenoside yakorewe abatutsi nibyo byazanye ubwicanyi butishwe jenoside bwakorewe abahutu ibi bintu byose ndabashimye ko mwahagurutse mugakora iki kiganiro nicyo kizaca aya macakubiri yose murakoze cyane bashimye urakoze Tabita
yutaza mu ntago cyari kuba ari ikiganiro waje abajene nibo bavuga ngo tu étais en feu urakoze cyane kuri iyo intervention yawe ukoze donc abantu bumvise ko ikiganiro ko cyagenze twabashimiye cyane mwese abaje kutwumva abantu bose bifuza kuzaza muri iki kiganiro kuko gifite ibindi bice muratumiwe kuza kugice mubivugaho zindi by'amoko ntimuzabitinye hari umuntu uri gutelefona yashyira kuri mute alo umuntu uri gutelefona yashyira kuri mute murangiza uwo ariwe nanjye ndi kumwumva ariko twe turakumva neza ushatse wikomereza ubyirengagize ok murakoze ndoko nagira ngo mbwire abantu bazashaka kuza muri iki kiganiro kindi babyandike babibabwira hanyuma ndagira ngo kugira ngo turangize iki kiganiro ngiye guha buri muntu wese waje watumiwe mehanse pidansiyene afite d'antoine avuge ijambo amagambo make cyane ni umunota umwe gusa ko twatsinze nibyo tutarambiwe abatwumva hanyuma turaza guha ashire nawe avuge ijambo rya nyuma noneho turangize ikiganiro twemera pardon ko ubutaha radiyo itemezengereza kuri ikiganiro nk'iki noneho n'abandi bantu bose babishaka bakaza kutuganiriza ndatanga aho ijambo rya mbere ndariha pidansiyene kugira ngo tubwire mu minota umwe gusa usezera abantu kandi uvuga ijambo rya nyuma murakoze ya murakoze kuntumira nishimiye rwose ko mwantumiye kandi ikiganiro cyabaye cyiza mwakuzanye abantu bose batanze ibitekerezo byubaka ndizera ko abanyarwanda batwumvise nabo bazagira icyo bongeraho kandi tuzakomeza ikindi ni uko hari abandi bantu buriya mwibagiye gushimira nk'abantu bashatse b'abatutsi bashatse abahutukazi ariyo mpamvu ushimira na data ko yabikoze kuko na mama yaruhanye na data igihe cyose yasenyerwaga yatwikirwaga akicirwa igihe cyose mama yabibayemo arabyemera ntiyamutaye hanyuma ikindi cyo kuvuga ngo abantu b'imvange ntabwo iyo batangiye kuzana imvange nazo hari izakoze ibyaha ntitukavuge ngo abahutu n'abatutsi niba muvuga izo mvange nazo hari izagiye kwica izindi mvange zagiye no kwica n'abatutsi abanyarwanda twese twemere ko turi abantu yewe nicyo nshyira imbere tuva amaraso amwe nashimye Tarisa ko yavuze ngo iyo ugiye kwa muganga ntujya kubaza ngo ese ariya maraso n'abahutu n'abatutsi twumve ko turi abantu nshimira imana rero ko muri ibi bintu byabaye yewe nitwa victime kuba ndi victime rero ngomba kuvugisha ukuri kose kuzageza abanyarwanda ku mahoro kandi kuzatuma umwana uzavuka aho azavuka hariho hose azagira amahoro murakoze urakoze pridansiyene kuri iryo jambo urangirijeho dukurikizeho Alfred Antoine yego ndahari murakunyumva witirakumva murakoze ntago mu by'ukuri ndi buvuge ibintu byinshi ndumva rwose madamu Tavita yabimvugiye ajemo ku munota wa nyuma ariko ahita ahatwika reka nkoreshe filime y'abajene b'i Kigali arahatwitse rwose merci beaucoup anjye mu gusoza ndashaka gusaba abanyarwanda ko rwose ni ku myumvire yanjye turamutse tuyihuje byaba byiza cyangwa se tutayihuje nabwo tukabiganiraho tukabona icyo gukora cyiza ibi bintu by'amoko kuko bidasobanutse kuko ari ibintu by'amafuti bidasobanutse bidafite ishingiro risobanutse nibaza ko dukwiye kubigira banale njye niko mbyumva dukwiye kubigira ibintu banale ntibyongere kudutandukanya cyangwa kudushwanyisha tukamenya gusobanukirwa no kwirinda politike dikuru za politike mbi amagambo mabi y'abanyapolitike adutandukanya kuko mu kinyarwanda n'ubundi baravuga ngo zitukomo nkuru iyo byabaye nabi iyo abaturage bicanye tugomba kujya gushakishiriza mu buyobozi kubera iki byageze ubuyobozi bwabaye bubi kugera aho abaturage bicana niyo mpamvu rero abaturage natwe ubwo ndi gusoza dukore ku buryo twirinda ko
abanyapolitika amagambo mabi bavuga baduteranya tuyirinde tudukore eforo udukore uko dushoboye tubashe gutandukanya amagambo meza y'abanyapolitike n'amagambo mabi y'abanyapolitike. Ikindi hari umunyapolitike ntago ndi kumwamamaza ariko yigeze kuvuga ko kera aramutse agize amahirwe akaba umuyobozi w'igihugu yazashishikariza abanyarwanda gukora gushyingirana hagati yabo uko yibaza ko byakwegeranya abanyarwanda. Aho ngaho naramushyigikiye kuko nibona mu iyo disikuru ko burya mu kinyarwanda bati isoko utatunze isoko utagiye guhahiramo ntabwo wamenya niba ryunguka cyangwa ritunguka, ariko ntibyaku umenya ko ryunguka warihahiyemo. Ariko n'abarihahiyemo bashobora kukubwira bati twabonye bifasha, kuko ukuba ubasha kugera ku moko yombi ukabasha kuyisangamo ukabasha kuganira n'abantu bo ku mpande zombi biranagufasha ugasobanukirwa agahinda ka buri wese, ugasobanukirwa agahinda ka buri wese uko yabayeho, ndetse ukanamenya no kumufata mu mugongo nko mu gihe yagize ikibazo. kuko abanyarwanda turarwaye igihe cyose dushobora guhahamuka, igihe cyose ntitubura akantu gashobora kutwibutsa amateka twanyuzemo, ariko abantu barongera bagafatana mu mugongo iyo babana. Nibaza rero ko nabyo byari intambwe yo kongera kwegeranya abanyarwanda. Mu gusoza kandi nabwo ntabwo nabura gushimira Madamu President Hussein twahuye mu kiganiro. Nanjye rwose ndagushimiye ku byo wavuze uti ntihagire unyita imvange. Nanjye ntawe nshaka ko azita abana banjye imvange. Imvange ni ibijumba n'ibishyimbo cyangwa se imyumbati n'ibiharya bya bindi ndanabikumbuye. Nibyo ntibakajya bafata ubuzima bw'umuntu ngo babugereranye n'ibyo bintu by'imvange za sosoma n'ibyo byose. Oya, umuntu ni umuntu. Nk'uko Madamu Tabita yabivuze, twige kubahana, twige kubaha ikiremwa muntu tutarebye mu moko n'ibiki, turebe ko umuntu ari umunyarwanda. Murakoze rero, sindambirana kandi ndibaza ko ikiganiro abanyarwanda bazagikunda bakaduha komantere, ndetse n'icyo tuzakora ubutaha nacyo bakakitabira. Murakoze cyane, ndabashimiye, ndabakunda. Yandiyandi. Urakoze cyane Alfred Antoine Uzabakiriho. Manza iryo zina ngiye kurifata, nkayitwa Uzabakiriho Ariane Mukunde nte Kayisire. Ndafata Kayisire, ndafata Kayisire. Nawe mfate Kayisire Uzabakiriho Alfred Antoine. Kandi ubwo njye mu muryango mfitemo ba onkere nabo bitwa bakayi ariko abanyarwanda bana. Okay, dukomeze. Nibyo se. Urakoze cyane kuri ako kantu urangirijeho. Nibyo nahoze mvuga nti uti hari umupolitisiye wavuze ati wafata abanyarwanda ikintu cyabirangiza bagashyingirana. Hari abantu nahoze mvuga ntangira abana b'inshuti zanjye bavanze, aho umwana yambwiraga ati umusogokuru wanjye yaravuze ati ntago bashobora kunyicira umukwe mpari agahagara akajya atanga amafaranga ariko umukwe we ntagire ikintu bamukorewe. Ni ikintu cyerekana ko umukwe gushyingirana kugira gute nimba tutabashije kubirenga iyi solution izaba kuko umuntu yakwifuza ko abantu bavanga. Navuze kare nti ubu mpamvu hari igihe nifuza kuvangwa kubera ikintu kugira ngo hatagira uvuga ngo nasange ndi umututsi mubwire ntifite amaraso y'abahutu, ubuse uravuga iki? Urabikuraho unyita umututsi cyangwa unyita umuhutu? Aribyo, ariyo mpamvu mvuga nti nimba tutabashije kubihagarika solisiyo abantu bose bakwifuza niyo. Ariko nanone ikibazo ndagisubiramo, ikibazo ntabwo ari amoko, kuba umuhutu, kuba umututsi, kuba icyo ushaka cyose, gisubiremo icyo ushaka cyose, ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo ni abantu badakurikiza amategeko, ikibazo ni ubutegetsi. Abaturage tugomba kubyanga, ariko nimba tuvuga ngo tuzategereza ko abategetsi babitubwira, hagira ubutegetsi bubishaka. Hari ya fraze bita ngo dufite kurohenye. Iyo fraze iriho kuva kera, kuva isi yabaho, abategeka bose niyo bakoresha, basandukanya abantu kugira ngo bariho. Ni abantu
twebwe abantu bo hasi abantu bagomba kubivuga bakavuga bati nimba kubyi ibingibi byanze ko ni wowe yitwaza ntabwo yagiye kuvuga ngo ndi umuperezida w'umuhutu ntabwo arakubeshya ntabwo aguhagarariye nk'umuhutu ari hariya ku nyungu ze ntabwo azi hari kubera inyungu z'abahutu yari kuvuga ati ndi umuperezida w'umututsi ndarengera abatutsi arabeshya ntabwo arengera abatutsi ari hariya ku nyungu ze zo gushaka kuba umuperezida ni byiza ariko ntabwo ahabereye abatutsi ahabereye abanyarwanda bose ariyo mpamvu ndashimira cyane kuba mwaje muri iki kiganiro nizere ko abantu bagikunze bakaba bafite hari komanteri nyinshi batanga n'abashaka komanteri zivuga nabi zitukana nta kibazo izishima nta kibazo ibi kandi twibuke ko nimba mwarageze aho cyangwa nanjye cyangwa n'abandi bakaba babasha kuvuga gutyo twibuke ndagira ngo turangirize kuri iki kintu kuko kirakomeye cyane twibuke ko abanyarwanda dufite turoma twagize ibibazo byinshi hari umuntu abantu biciye umuryango wese agasigara wenyine ntabwo uwo muntu ntabwo wiyatanda ko avuga ati ngiye gukunda abangaba byose nabyita ko ari porosesi n'urugendo ukora kugira ngo ugere aho abandi bari kugira ngo ugere aho wumva ayo mpapuro utakiyareba ni urugendo ariyo mpamvu uvuga ntiharimo tugomba no koroherana ntabwo bivuga ko urugendo warakoze ruba ruvuga ko abantu bose bagomba kuba bageze aho uri ibyo bye nabitangaho urugero ntabwo nka nyuma ya katoruze jenoside ikiba nahageze ni abantu babiri batandukanye mbere nari ndi mu kababaro byari ngombwa ko mu kababaro nkabamo n'iki ariko byose nishe minoma icyangombwa ngira ngo abantu bumve ni uko iki kibazo cy'amoko ukirebye imyaka kimaze generasiyo n'imwe bitakozeho niba ubu ngubu buri muntu wese ntacyo kimubwiye kandi navuze ntikibazo ntabwo ari amoko nimba ntacyo kimubwiye akagikoresha kugira ngo akandamize ubundi bwoko ndabisubiramo agakoresha ubwoko bwo kugira ngo akandamize ubundi bwoko arahemukira abana be nta n'ubwo ahemukira ubu ngubu akandamiza arahemukira umwana we kuko umwana we ari kumuraga izo ntambara ari guteza ko intambara ateza ubu ngubu n'umwana we uzazigera kuri tari niwe uzagera ukuntu bazarwana na jenoside wenda we azabinyuramo ntagire icyo bimutwara ariko umwana we azafata ibyo bintu azaba ayo macakubiri azaba yateje niwe azayaha umwana we ushaka kugirira neza umwana we yarwanya ibintu by'amoko muri iki gihe niyo mpamvu mbashimiye ndabashimiye nitwa Clarisse Kayisire mukunde ne wabahaye iki kiganiro ndashimira iteme yatumye nkiyobora ndashimira n'abandi bose twari turi kumwe reka ijambo ndisubize ashire namusabe no kurangiza ikiganiro nuko bari bukiganira niwe mukuru wa radiyo iteme ahita arangiza ikiganiro murakoze mbere ko ashire afata ijambo nshobora kuvuga amasegonda 30 ashire yego urakoze nanjye nagira ngo nshimire cyane abashyitsi batuganiriye ibitekerezo byiza batanze kandi nshimire cyane Clarisse wemeye kutuyoborera ikiganiro iki kiganiro nzi neza yuko nawe yakiyumvisemo cyane kuko hari ibintu yita vendredi de gratitude twese tujya tubisoma ukuntu Ariane nubwo bwose wenda utabarizwa muri ibyo bivange cyangwa utabarizwa muri kategori izi ngizi turimo twebwe abavuze ariko valere turopresenta twibonamo nawe twazikubonyemo muri biriya vendredi de gratitude ukora uvugira abantu bose ntabwo uvugira ubwoko n'umwe uvugira abantu bose kandi abantu bose ibyo ndi kuvuga barabizi ni nayo mpamvu twaguhisemo kugira ngo uzaze kutuyoborera iki kiganiro kuko twabonaga uri mu bantu bashobora kwiyumva mu kiganiro twakoze nkaba rero mbashimiye cyane kandi nizeye yuko ibintu twavuze aha ngaha mu by'ukuri mwabonye yuko buri muntu wese hano mu bantu twavuze twaciye mu bintu bitandukanye buri muntu wese afite isitwari idasa n'iyundi ariko twe turahuriza ku kintu kimwe kivuga ngo ibintu by'ubwoko waba ibintu by'ubwoko bikwiriye ntacyo bitumariye dukwiriye kubirenga tugatera intambwe haba nabwira abanyarwanda bacyumva yuko ibi bintu by'amoko hari iki ibintu byo kugabanya abanyarwanda kudigiza abanyarwanda hari ikintu bizatugezaho ko bakwiriye kubanza kongera bagatekereza kandi
bakumva iki kiganiro cyacu bakumvamo ibitekerezo byatanzwe iki kiganiro nkaba nizera yuko kizakomeza abatumirwa bacu bakomeza kuza tukakomeza gusansibiriza abanyarwanda ikibazo cy'amoko kikavaho ashire subira na mikoro urakoze yego urakoze yemeranse nanjye reka nunge mu bujyanye ntabwo ari ugushaka kwizima amagambo cyangwa se kuyasubiramo twaganiriye neza ariko icyo nabonye nuko abantu twese twaje kuganira twisanzuye dufite ubwisanzure muri twebwe iyi rero ni intambwe ikomeye cyane kubera ko dufite igihugu kiyobowe mu buryo butanoze mu buryo harimo igitugu gikomeye cyane gituma abantu batisanzura bagatinya kuvuga ibyo batekereza bagatinya kuba abo bari bo uyu munsi rero muri tuganire nizera ko yaryoheye abantu benshi cyane nubwo twavuze ingingo zikomeye ubwo bwisanzure bwagaragaye kandi hagaragara cyane cyane ubwisanzure bwo kuvuga iby'umuntu ku giti cye yabayemo utitaye ku by'abandi utanavuga ngo ibyo mvuga ngo biraza gukomeretsa abantu abantu bavuze ibyo batekereza mu buryo bwo kwiyubaka no kubaka sosiyete nyarwanda ndagaruka ku bintu bike cyane byavuzwe hagaragaye ikintu cy'uburere cyangwa se uburezi bwerekana ko ari intwari ikomeye cyane ishobora kudufasha kwikiza iki kibazo cy'amoko Ariane Harawe yagize ati wiyite icyo ushaka ariko ntuhotere mugenzi wawe nabyo binyura mu burere no muri ubwo burezi abantu bagomba guhabwa usibye ko n'abandi bavuze bati ibi bintu nta n'ishingiro bifite iby'amoko nta shingiro bifite ntabwo tuzi yaba mu miterere y'umuntu cyangwa se yaba mu binyabuzima cyangwa se biyoloji ibyo bita genetike ni iki kidetermina ko umuntu ari umutu cyangwa ko ari umututsi ibyo ntabwo byavuzwe abo mu bwoko bw'abatwa tutigeze tuvugaho tutigeze twibandaho mutubabarire ariko namwe muratumiwe mu kiganiro gice cya kabiri kizaba tuzakibamenyesha ntabwo mwahejwe abazumva rwose bashobora kuza kuvuga bahawe karibu bahawe rugari kandi bashobora no kutwandikira hari n'abantu batinye kuvuga kuri radiyo ariko ntacyo bitwaye kubivugiraho nta muntu tuba dutera amacumu ariko uzumva bimugoye azatwohereza ubutumwa kuri email twagaragaje kuri YouTube zacu hanyuma tuzatambutsa ibitekerezo bye ibindi byagiye bigaruka ni uburyo ibibazo by'amoko bikomeje kumunga abanyarwanda umuryango nyarwanda bigakomeza guteza ibibazo kugeza naho abantu b'ababyeyi ubu ngubu bavuga bati dufite ikibazo cy'ukuntu abana bacu bazabaho sinshaka ko abana banjye muzabita ibi n'ibi sinshaka ko umwana wanjye abaho ibi n'ibi n'ibi ibyo rero ni ibintu biteye inkeke binagaruka cyane kandi ahangaha ndavuga wenda ntatebye cyangwa se nsa nk'ugusha ku ngingo bigaruka no kubera twavuze by'abasopfe cyane n'abavantara harimo abantu babiganira mu by'ukuri ari ugutebya no kuganira kandi ntabwo ari bibi gusa tugomba no kureba inkomoko zabyo ababizanye bagamije iki ariko kuri njyewe kandi nibwira ko ntari njyenyine uwazanye iyi ingengabitekerezo yo gufata ngo abasope cyangwa abajepe n'abatajya n'ibiki byose uwabizanye kuri njyewe ntawatandukanye n'uwazanye ibyo bavantara ni imitekerereze imwe kandi imitekerereze imwe itera ibibazo bimwe ubwo noneho nkakomeza mvuga nti tugomba kugira aho duhuriza nk'abanyarwanda niba tuvuga ngo turarwanya akarengane gakorerwa umuntu mbere y'uko gakorerwa uwo ari we wese gakorerwa umuntu nkanibutaho mutagatifu Kizito avuga ati mbere yo kubana mbere ya ndi umunyarwanda banze ube ndi umuntu mureke duharanire twese kandi aba ariyo nkingi duhurizaho tuyubake twubake iyi nkingi yo kuvuga ngo tugiye guhuriza ku kintu kimwe twese kitwungukira kuko ibindi byagiye biduhombya n'abavanze n'abagiye bajya mu mpande zombi bitewe no ku bushake bwabo kuko iyo umuntu avutse ntabwo avuga ngo ndashaka kuvuka mvanze cyangwa ndi iki n'iki umuntu aravuka agasanga bamwita icyo kintu ariko noneho niba tuvuze ngo turi abantu duharanire kubaha duharanire ko uburenganzira bwa kiremwamuntu bwubahwa igihe cyose duharanire ko ubuzima bw'umuntu kuba umuntu ahumeka bigomba kuba ntavogerwa nta muntu ugomba kubivogera n'umwe yaba aturuka muri twebwe yaba aturuka mu miryango yacu yaba ari indi ntagomba kuza ngo avogere ubuzima bw'abantu nkanashaka noneho gusoza nshimira byimazeyo mwebwe mwaje mugatinyuka kuganira kuri iyi ngingo kuko ni ingingo ikomeye ingingo itoroshye ivuga ku mateka ariko isaba ko abantu banayiganiraho bashyira mu kuri bashyira mu gaciro kandi boroherana ibi rero ndabibashimira cyane
ni nawo mu muco dusangano kuri radio iteme bivuze ngo n'igihe cyose ibiganiro muzumva yaba n'indi ngingo muzumva mushaka kuganiraho n'abandi batwumva amarembo arafunguye. Ubwo rero ndasoza nshimira Ariane kuba yatuyoboreye iki kiganiro, nshimira Alfred Antoine uzaba akiriho kuba yongeye kuza kuri radio iteme byadushimishije, Fridancienne Seward waje nawe ni ubwa mbere yaraje ariko ndibwira ko ndumva muri njye batari ubwa nyuma aje muri kuri radio iteme azahora ari karibu cyane. Hanyuma ndashimira Emirance nawe ukomeza kwitanga muri ibi bintu byose, nshimira na Tabita waje kuza mu kiganiro. Ntibagiwe abantu bacu bari muri studio, tuzi ko dufata umwanya munini dukora ibiganiro tubitegura tuza kuganiriza Abanyarwanda, ni umwanya ukomeye cyane muduha kandi umwanya mutaduhaye ntabwo twabasha kuganiriza Abanyarwanda. Ibyo rero nibyo gushimirwa. Ahandi rero icyo navuga arakantu gatoya nigeze kuvuga ati ya mazina Kabarebe yavuze na Kabarebe niyo ubikiganiro cyangwa se abatwumva bazakimushyikiriza bamufiteho contact azagenda baze Bizimana uri iyo wa SNLG impamvu yitwa Bizimana kuko nayo mazina nayo yavuze ko amazina ari amazina yo kwitondera. Ubwo rero ndangize kuvuga ni dukomeze tuganire mu bwisanzure tube benshi mpaka bihindutse umuco mu Banyarwanda no mu Rwanda. Murakoze. Byari tuganire kuri radio iteme yari Ashire warushoje ikiganiro. Murakoze, mugire umugoroba mwiza, abandi mugire umunsi mwiza. Murakoze. Bavuga amahoro bahishe imihoro inyuma, utibite ngo n'ubuhoro nijoro bagakora amahano, abona bahuza bahururanye ikaramu n'ibitabo, abona basinya bagaseka bagahoberana. Nibategereza gutaha baratuma rukambikana, maze abana bakahagwa ababyeyi bakarira, nyamara abana baratabaza barasaba ibitotsi, ababyeyi baratakamba barasaba amahoro bati ama, kama wakati warashili warama wana waki wanalia, wana omana imari wanachotaka ni amari, wana omana imari wanachotaka ni amari.